tariki ya 8 Ukwakira ni isabukuru y'amavuko ya Zvonimir Boban. Zvonimir Boban ni umunyakroasiya wavutse ku ya 8 Ukwakira 1938. Yahoze ari umukinnyi w'umupira w'amaguru hagati mu kibuga. Yanabayeho kandi umunyamabanga wungirije mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu rwego rw'isi FIFA. Yanabayeho kandi umuyobozi ushinzwe iby'umupira w'amaguru mu ikipe ya Mirase. Ibihe byiza mu kibuga Zvonimir Boban yabigize hamwe n'ikipe ya Mirase yo mu gihugu cy'Ubutaliyani yegukanyemo shampiyona ubugira 4 ndetse n'igikombe cy'irushanwa ry'amakipe yabaye mbere wayo ku mugabane w'Uburayi Champions League. Yanabaye kapiteni w'ikipe y'igihugu ya Croatia igera ku mwanya wa gatatu mu marushanwa y'igikombe cy'isi cy'1998. Mbere y'umwaka w'1990 Croatia itarabona ubwigenge, Zvonimir Boban yakiniye ikipe y'igihugu ya Yugoslavia. Yanegukanye hamwe nayo igikombe cy'1987 cy'isi cy'ingimbi. Yinjijemo ibitego bitatu icyo gihe, harimo n'icyo ku mukino wa nyuma bahatanye n'ikipe y'igihugu y'Ubudage bw'Uburengerazuba. Ni n'umukino warangiye hifashishijwe za penalty, iyo kandi yarayinjije. Yinjiye mu ikipe nkuru ya Yugoslavia hari mu 1988, nyuma aza kwerekeza mu ikipe y'igihugu ya Croatia, aho umukino we wa mbere hamwe nayo hari mu Kuboza 1990 bahuye n'ikipe y'igihugu ya Rumania. Yugoslavia yakiniye imikino 7 anayinjiriza igitego kimwe rukumbi, naho Croatia yakiniye imikino 51 ayitsindira ibitego 12 hari hagati y'1990 n'umwaka w'1999. Ahagarikiye gukina umupira w'amaguru, Boban yabanje kujya gusoza amashuri ye muri kaminuza za Zagreb, nyuma hinjira mu busesenguzi bw'umupira w'amaguru, aho yanogezaga imipira itandukanye kuri televiziyo ya Sky Italia ndetse na RTL Televizia yo mu gihugu cya Croatia. Aho hose yarazwe nk'umuntu w'umunyakuri rwose utarya indimi. Zvonimir Boban yavukiye i Motiski, atangira gukina umupira w'amaguru mu ikipe y'ingimbi ya Dinamo Zagreb. Inkuru yayigezemo mu mwaka w'1986 afite imyaka 16 gusa y'amavuko, ayikinira imikino 109 mu gihe gihwanye n'imyaka 6, yinjizamo n'ibitego 45. Boban yanabaye kapiteni wa Dinamo Zagreb akiri muto ku myaka 19 gusa y'amavuko. Mu mukino w'ishiraniro hagati ya Dinamo Zagreb na mukiba wayo Red Star Belgrade mu 1990, Boban yacakiranye n'umupolisi warumaze gukubita umufana w'ikipe ya Dinamo Zagreb. Ni igikorwa cyatumye afatwa nk'intwari mu bwoko bw'abanyakroasiya banashakaga kwiyonkora kuri Yugoslavia icyo gihe, ariko nk'ingaruka byatumye ahagarikwa mu ikipe y'igihugu ya Yugoslavia biba n'intandaro kuri we yo kutitabirana hamwe nayo amarushanwa y'igikombe cy'isi mu 1990 cyabere mu gihugu cy'Ubutaliyani. Muri Mutarama 2011, televiziyo ya CNN yashyize kiriya gikorwa kuri uriya mukino mu mikino 5 y'umupira w'amaguru bemeza ko yahinduye amateka y'isi. Zvonimir Boban yaje gutangwaho 8 million z'amapoundi hari mu 1991 yerekeza mu ikipe ya Mirase. Bahise bamutiza mu ikipe ya Barcia yari imaze kumanuka mu cyiciro cya kabiri kugira ngo akomeze amenyere imikino yo mu gihugu cy'Ubutaliyani. Byanuzuzanyaga ko byari bigoye kuri Boban kuba yakwinjira mu bakinnyi batatu b'abanyamahanga basabwaga icyo gihe kuri buri kipe aho muri Mirase. Abari bahari bose icyo gihe bari ku rwego rumurenze. Boban ntiyatinze kwigaragaza nk'umuhanga, ikipe ya Mirase ibiramutiruye, ayikinira shampiyona 9, agiramo n'ibihe byiza kuko begukanye igikombe cy'amakipe yabaye mbere wayo ku mugabane w'Uburayi cy'umwaka w'1994 bagira no ku mukino wa nyuma umwaka wakurikiyeho. Yari yarakiniye ikipe ya Mirase imikino 251, yarayinjirije n'ibitego 30, anatwarana hamwe nayo ubugira 4 shampiyona Serie A y'Abataliyani n'ibikombe bitatu biruta ibindi ku izina aho mu gihugu cy'Ubutaliyani. Yageze mwaka w'2001 Zvonimir Boban arimo gusaza acika intege, Mirase izana umusimbura we Rui Costa, we bamutiza mu ikipe ya Celta Vigo muri Espagne, aho atanabonaga umwanya uhagije wo gukina. Aza gutangaza mu mwaka w'2001 hari mu kwezi k'Ukwakira ko ahagaritse gukina umupira w'amaguru nk'uwabigize umwuga. Mu rwego mpuzamahanga, Zvonimir Boban yakiniye ikipe y'igihugu ya Yugoslavia hari hagati y'1988 n'1991. Umukino wa mbere bari bahuye n'ikipe ya Irlande kuri 27 Mata 1988, mu gihe umukino wa nyuma hamwe na Yugoslavia yawukinnye kuri 16 Gicurasi 1991. Icyo gihe bahuye n'ikipe y'ibirwa bya Feroe, yinjijemo n'igitego ari nacyo kimwe rukumbi afite mu ikipe y'igihugu ya Yugoslavia. Croatia rero yaje kwiyonkora kuri Yugoslavia ibona ubwigenge, nuko Boban ahitamo rero gukomezanya Croatia. Umukino we wa mbere yahamagawe bari bahuye n'ikipe ya Rumania kuri 27 Ukuboza 1990, wari n'umukino wa kabiri icyo gihugu gikinnye, nubwo FIFA nk'ishyiramo ry'umupira w'amaguru mu rwego rw'isi wari utaremera icyo gihugu nk'umwe mu banyamuryango bari. Umukino we wa nyuma hamwe rero na Croatia wari wa gicuti bahuye n'ikipe
w'igihugu y'Abafaransa mu gushyingo kw'igihumbi 1999. Nyuma yaho yaje kuzahagarika gukina umupira w'amaguru mu rwego mpuzamahanga, avuga ko bitewe n'uburwayi bw'umugongo, nubwo nyuma yaje kuzakina shampiyona hamwe n'ikipe ze mu gihe gihwanye n'imyaka ibiri. Bivuga rero ko hamwe na Croatia yarakinnye imikino 49 arijije ibitego 12. Zvonimir Boban niwe wari kapitene wa Croatia mu gihe 1998. Iyi kipe yabicaga bigacika yari nayo ibereye kapitene mu marushanwa y'igikombe cy'Uburayi imyaka ibiri imbere yaho mu gihe 1996. Muri iryo rushanwa ry'igikombe cy'isi cy'98 niwe wakoze ikosa ryaviriyemo Croatia kwishyurwa igitego, kuko niwe yari yoboye muri uwo mukino, aza no kugira ikibazo cy'imvune avamo ku minota 65. Abafaransa baje kwegukana intsinzi y'uwo munsi ituma bagera ku mukino wa nyuma ku gikombe begukanye, mu gihe ikipe ya Croatia yo yegukanye umwanya wa gatatu itsinze ikipe y'igihugu y'Abaholandi. Muri uwo mukino Zvonimir Boban ni niwe watanze umupira wabyaye igitego kuri rutahizamu mugenzi we Davor Suker. Zvonimir Boban bahimbaga Zoro, azahora yibukwa nk'umwe mu bakinnyi bo hagati bitangaga cyane, akarangwa no kutiganda ariko kandi akaba umuhanga, akagira n'amacenga menshi y'amafenti. Yari azwiho ubwenge bwinshi mu kibuga, akaba n'intangarugero mu gutanga umupira wa nyuma ubyara ibitego. Zvonimir Boban yari azwiho kandi gutera amashoti ya kure, akanagirirwa icyizere ku mipira y'imiterekano. Yari yujuje rero ibisabwa ku mukinnyi wo hagati, bikongeraho kandi ko yari umuntu utavugirwamo. Zvonimir Boban yahagaritse rero gukina umupira burundu nk'uwabigize umwuga hari mwaka w'2002. Umukino wo kumusezeraho wabaye muri uwo mwaka ku itariki ya 7 Ukwakira, uhuza abakinnyi bari hamwe nawe mu ikipe y'igihugu ya Croatia mu gihe 1998 mu mashanwa y'igikombe cy'isi, n'ikipe y'intoranwa z'abandi bakinnyi bo hirya no hino ku isi barimo Rivaldo, Marco van Basten, Lothar Matthaus ndetse n'abandi. Aho ahagarikiye gukina umupira w'amaguru rero, Zvonimir Boban yahise akomeza amashuri ye muri kaminuza za Zagreb, aza kuhakura impamyabushobozi y'ikirenga ya doktora mu mateka mu gice ariko cy'ubumenyamuntu. Ubushakashatsi bwe yabukoze ku Bukristo mu gihe cy'ubwami bw'Abaroma. Nyuma yaje kwinjira mu itangazamakuru ni mu kinyamakuru Sportske Novosti, akaba kandi yarogezaga imipira kuri televiziyo y'igihugu ya Croatia RTL Televizia ndetse no kuri Sky Italia, ariko kandi akandika no mu kinyamakuru La Gazzetta dello Sport cyo mu gihugu cy'Ubutaliyani. Afite na restaurant mu mugi wa Zagreb izwi ku nyito ya Boban. Yari narahiye kandi ko atazigera yinjira mu bijyanye n'ubutoza. Byageze rero kuri 30 Gicurasi 2016, Zvonimir Boban agirwa umunyamabanga wungirije mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu rwego rw'isi FIFA mu nshingano z'iterambere ry'umupira w'amaguru no gutegura amarushanwa. Mu by'ingenzi yashyigikiye yazibukirwaho muri uwo mwanya harimo iyinjizwa ry'ikoranabuhanga mu mupira w'amaguru, cyane cyane mu misifurire, harimo video assistant referee benshi bazi ku mpine ya VAR. Yaje kwegura ku mirimo ye nyuma y'imyaka 3 hari mu mwaka w'2019. Mu buzima bwe bwite, Zvonimir Boban yarushinze n'umunyamiderikazi Leonarda Boban hari mu gihe 1994. Bafitanye abana 5 ariko 4 sibo bababyaye, nabo bahisemo kurera aribo Maria, Gabriel, Marita na Rafael. Uwabo rukumbi ni umukobwa Rose. Zvonimir Boban akaba ari umukinnyi wa tenisi ariko utarakomeje nk'uwabigize umwuga. Tariki ya 8 Ukwakira ni isabukuru y'amavuko ya Ali Benarbia. Ali Benarbia yavutse ku 8 Ukwakira 1968. Yari umukinnyi hagati mu kibuga w'umunyarigeriya kuva mu mwaka w'2009, n'umusesenguzi ariko akaba n'umunyamakuru kuri televiziyo y'Idoha muri Qatar ya Al Jazeera Sports. Ali Benarbia yavukiye Oran muri Algeria. Ababyeyi be bakomokaga mu gace ka Sidi Bela Bes. Afite umwaka umwe amavuko nibwo ababyeyi be berekeje majyepfo y'igihugu cy'Ubufaransa. Aho naho Ali Benarbia yatangiye gukina umupira w'amaguru. Yinjira bwa mbere mu ikipe ya Narbonne afite imyaka 10 gusa y'amavuko. Nyuma y'imyaka 2 abageze mu ikipe ya FC Martigues. Abageze mu ikipe y'ababanzamo mu gihe 1987 anayizamura mu cyiciro cya mbere, itwaye igikombe cy'icyiciro cya kabiri mu gihe 1993. FC Martigues yongeye kumanuka mu cyiciro cya kabiri mu gihe 1995. Ali Benarbia ahita ahabwa amasezerano mu ikipe ya AS Monaco, ayikina igihe gihwanye n'imyaka 2 anayihesha igikombe cya shampiyona. Mu gihe 1998 yanahawe igihembo cy'umukinnyi urusha abandi muri shampiyona yose y'Abafaransa. Yibukirwa cyane ko ikipe yatozwaga na Jean Tigana yasezereye mu gihe 1998 mu marushanwa yabaye mbere wayo ku mugabane w'Uburayi. Ikipe ya Manchester United yo mu gihugu cy'Ubwongereza ku mukino wabereye Old Trafford yaje kuhava ajya mu ikipe ya Bordeaux atanzwe miliyoni imwe y'amapound. Aha yakiranaga n'abandi bakinnyi nka Zinedine Zidane, banegukana kandi nabwo igikombe cya shampiyona. Uwo mwaka w'imikino utaranarangira nibwo ikipe ya Paris Saint-Germain yamwifuje imutangaho miliyoni 2 z'amapound. Aho muri Paris Saint-Germain nubwo ari kumwe n'abandi bakinnyi bakomeye nka Okocha ndetse na Nicolas Anelka, nta byinshi banagezeho. No marushanwa ahuza amakipe yabaye mbere ku mugabane w'Uburayi bari abanyuma mu itsinda ryarimo Deportivo La Corogne, Mirasse ndetse na Galatasaray. Benarbia yahavuye mwaka 2001 yerekeza mu ikipe ya Manchester City yo mu gihugu cy'Ubwongereza, anayifasha kuzamuka mu cyiciro cyo hejuru Premier League. Abafana baranamukunze cyane kuko niwe watoye nk'umukinnyi warushije abandi mu cyiciro cya kabiri cy'umupira w'amaguru w'Abongereza icyo gihe.
yaje kunagirwa kapitene w'ikipe ya Manchester City mwaka wakurikiyeho w'imikino, ariko imyaka arimo imusunikaza kuivamo bidatinze mu mwaka 2003. Umukino wa nyuma bari bahuye n'ikipe ya FC Barcelona bataha stade iyo kipe yarizwe nka City of Manchester Stadium. Nyuma y'uwo mukino, Benaribia yanatangaje bwa mbere ko ahagaritse gukina nk'uwabigize umwuga. Nyamara iminsi itanu nyuma yaho, ikipe ya Al Rayyan yo mu gihugu cya Qatar yahise imuha amasezerano, ayikinira igihe gihwanye n'imyaka ibiri, nyuma yerekeza muri Nadi Qatar, anaho yasoje gukina noneho burundu nk'uwabigize umwuga mu mupira w'amaguru. Mu rwego mpuzamahanga, Ali Benaribia yashakishijwe kenshi n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Algeria kuva 1986 ngo abe yaza kuyikinira, ariko ntiyubahiriza ubwo butumire ku mpamvu z'uko atarishimiye uburyo umupira w'amaguru muri icyo gihugu wari uyobowe. Hakiyongeraho impamvu za politike, harimo n'intambara zahogoje abaturage zibera hagati muri icyo gihugu. Yinjiye bwa mbere mu ikipe y'igihugu Le Fenec ya Algeria hari muri Nzeri umwaka w'2000, bahuye n'ikipe y'igihugu ya Burkina Faso mu gushakisha tike y'igikombe cy'Afurika cy'ibihugu cyari buzakurikireho. Yakiniye rero Algeria imikino 7 gusa, harimo 3 y'amajonjo y'igikombe cy'isi n'2 y'amajonjo y'igikombe cy'Afurika ndetse n'indi 2 ya gicuti. Yesi twatwaje duhikaze mwese mudukurikiye ku 88.3. Tunashimira kandi bagenzi bacu mwari kumwe kuva mu gitondo, ni Tani, ni Dixon, ni Clément. Mu munsi ukeye byari bimeze neza cyane, twe tuje muri sport hano muri studio turi batatu, ari Geregisi Fabrice n'uvozine waziko n'uvumeze nk'inkoko yanyagiwe tuse kuvejo nyagiwe ahubwo kuvejo nuko yanyagiye kuvejo urumva imvura yanyagiye ejo na nubu iracyari kunyiruka mu mubiri nta mvura yaguye ejo imvura y'ibitego y'igitego kimwe okay nta mvura yaguye ahubwo ni insinzwe indimo kigendamo kiri kunyiruka mu mubiri nuko utazamutse mu mwari mwisharanye wari urafana umukinnyi utariwe niwe akwereka ati ntureba ati byo navuze mbivuge cyangwa mureka atazamerera na buta umuntu yitwa n'undi koko ariko nawe wari mumubwira uti barasa wenge nabonaga bajya gusa ku mutwe ariko cyane rumwe Jabiri yazamuye urwego Jabiri yazamuye urwego Jona gatari gukina neza si cyane ko amavubi yakinye ruko agiyemo amavubi ukugira bakinaga cyane tujye impaka mpaka mvuze ko ahubwo ngiye regis yantunguye ati kanaka oya se yagiye muri rayi na je ngavani ninge narebaga nabi se regis yaraguhakanyije eh yamaduhakanye ese gukina yicaranye namwe sho koko ngo de karagashya ngo numva ikintu mwaburanye tuje rero kinyi babanyarwanda koko duhereye mu byaranze sport tariki nkiyi ya 8 kwakira Zivonimir Boban uramuzi cyane munyakuru wasi abakinye umupira cyo hagati haraguze ko harabakinye kera habaye hari umu kanuva ngo harabaye ntihakabe ngo harapfuye ntihagabe hapfuye imbwa n'imbeba harokoka inka asigara inka n'ingoma Naguzi ntugura ciba ndagucira umugani ngo bakubamuze umugani muzavikana nanye zasanga ubukome bw'umugani wukiziritse ku muganda w'iri kera naguzi ko busa bwaritse ku manga si umuyaga ukabwarurira ngaho munyumvire pe ibyo bintu ntabyo nzi none se wajya kubaza umuntu ni impamvu ufite umunwa muremure kavuga ko inzoga y'ubwami isagongera kure bari bahereye si umwamba bari kuko imigani reka mbabwire imigani nayo nzi Yewe Boban yarawukimye we yavutse mu 38 ariko misi ishize ari umunyamabanga wa FIFA wungirije nabwo rubizi yari iza afite doktora mu mategeko ajyanye no bambe mu mateka y'ubumenya muntu deputy secretary general of FIFA yari yigaragaje mu gikombe cy'isi 98 niho namwemeye yari kumwe no witwa Posnichki bakinaga muri Mirage Sukeri Davor na zo bita Slaven Bilic bari bameze neza ira kipe ari ryoshya kuri wasi iri ryoshya banyagiye umudage muri kimwe cya kane bamuteye 3 banyanyagiye vavu baguruka ariko tubwerere yaje kumutoza urufite ubutama wagira ngo ni umukobwa mugufiye ni mamici yeye ni mamici nawe yakinagamo eh nuko ndera afite amatama agasirona kameze nka kwa kwa gukunda ari Benaribia se uramuvuga ikinavutse 38
Benari Biano ya kabirijwe cyane ageze muri Paris Saint-Germain kuko n'abafaransa yifuje kumugira kumushyira mu ikipe y'igihugu aranga ati nyinza kinira Algeria ariko gategereza ngo ibibazo byari muri Algeria byabanza kujya ku ruhande kigeri rwose rimwekana bawo koca aza kuvunika agenda ava mu rero awo se yagiye muri Man City Man City yagiyemo icyano ari Benaribia Mani sitia ichinyemu tukwa mviseno mateka D'Agostino Garibine Muguruza uramuza wavu tishenda gatatu Mnespanyoru china tenisi Hagwa nyiwa nizina Kino tukwa Wimbledon na French Open Wavuche Caracas muri Venezuela Nukwa mnespanyoru Hariku wavuche wita Caracas Numba gato atari Muri Venezuela Ingu mnyarguanda Mvidyo zina njariku Ingu mfagambele na muredi Namu iroma ajizani versere nubu kama fubi yaraya babihirije ariko nta kundi mwihangane harimo doyenne bamwita Akariza Busandi Morin uramuzi se Busandi Morin Akariza hauzi yowese voilà Akariza Busandi Morin ubahwe yagize anniversaire rero mubamwiteho umuntu uri mubone amubwire ati hoteli ujyaho fakturi yoherereza regisi muri WhatsApp iherekejwe na Momo Pe ibindi bisoze Akariza Busandi Morin yagize anniversaire na Niki Yvette na Gashagaza Eugene na Ingabire Nicole n'uwa Mungu Gisirene na Esther Nkingi na Mani Niyonzima na Shima Yves na Ingabiwe Epiphany Emabre Musoni na Kanakuze Salomo na Tuyisenge Eurade Olivier Ndikumuremye n'Iradukunda Thierry Rurangisa Anne na Nyirarukundo Anna Maria na Kanziga Esther mwana wacha vuse Happy birthday sekunze Happy birthday abantu bose bavutse ku munani urugiri kumuririmba Yes uwo mfite ni twagize Imana Fabrice ndi ku kazi wa uziko ndi ku kazi sho mfite match akina muri Etoile de l'Est Ibyo twose tuvuga tutamakipe ntazi guha gacciro abarejandere uyu munsi ikipe nka police ibishaka ngo gukomera ariko ntuwakomera uranga gahugu n'abagyovuga ngo gasozi katagira bakuru niba kagira gute ababizi bazabazuzuzu Nubwo police yagombye kwifita abantu kandi ku kazi cyane n'umurejandere wayo akaba ari hari ari kumwe na za staff ariko baraho ngaho barazana umuzungu gusa wenyine azakora iki ntacyo kuzamwegera ahubwo tukamenya uko byifashe kwindi ku kazi yee rwose ndi ku kazi niwe wenyine dufite niwe wenyine ufite imyaka si mike ushobora ko yarayisunitse kuko no mu bakinnyi gyewe nakundaga iyo bita wakireti yarakoraga yarakoraga n'ingufu ze afite zose abakinnyi nka barababone niyo mpamvu namwise ndi ku kazi ubundi yitwa nde Fabrice Twagizimana yubahwe rero ari muri Etoile de l'Est iri gushaka kuzamuka reka iba ari imugira legendaire ahubwo cyane polisi yakoreye ibihe byose itarabimugize abonye n'abakinnyi mu Mavubi basigaye bamuruta asigaye aruta ahubwo bazamugarure mu myaka bamuruta oya bamuruta mu myaka asigaye aruta abaruta mu myaka kandi mu myaka kandi bakabaye bari mu buvuzi kandi yaratangiye gukina bari mu kibuga oya ngo ntabwo mu ruga ku papuro yes abantu bose rero ba begere depo ya broke bi begereye bafata ikarito birengagize ubundi bishyure nta bindi broke bia inzoga nziza iri bugufashe kuri anniversaire no mu kindi kirori hari abantu babatirishije nka kwa Theo Pista hari ya mugatsata abantu gatsatara karuru umugana zanya cyonga ibyo cyerekezo zakabuye bagize no bukwe birajyana no kubatiza byose bigendere hamwe uyu munsi Theo Pista ubwo yubahwe rero n'umugabo we n'abantu bose bagiye muri ubwo bukwe hanyuma n'uwo bita Teta Solange nawe yagiyeyo yagutashye oya bamwe rero broke bia inzoga nziza yengerwa mu Burayi bwo hagati inzoga ifite 5% ubwo ntiyakanga umuntu ubwo ntibagiye kwita pfana nimugoroba cyaje ubwo rero ibarizwa mu cyiciro bita premium ragabia za nzoga nziza zidatera hangova zidatera umufuke ku buryo umuntu yayeya agusuhuza cyangwa akagusoma biterwa ni ariko ntugira ikibazo riga ndi biterwa n'umuco afite nta ntugira ikibazo ariko arundi ushobora kugira ugahita ukumirwa oya inzoga iraryoha tujye twemera irengetse pe
ikarita iranguza 25 barayihanuye igeze kuri 21 broke ntitamaze irasamaza mu yifiringe mu yinwe uri umucuruzi urakaba uri restaurant uri iki hotel uri boutique ushpa uri umuntu kugiti cya ukeneye broke kuhera ku ikarito kuzamura ikarita imwe urahamagara no nimero bakakugeraho oya ikarito bakayizana nimwe gusa baka cyane afite moto anyanyagira bakagira na modoka muri weekend bagafite mu rugo gakarito iraryoha pe n'ukibona umuntu uri kunywa broke nko kukabari ajye yuba cyangwa ahantu abaza basirimutsinya mita mwubaha nakubwiye ngo inzoga muzi zambuka umupaka sinye siritizize mafuru ninye broke iri muri izo iyo gafashe gutya ka broke gutya uri kubibona nizo nzara zawe z'amabara yose zireshya gutyo ako yishora sebanya uko ko mfite inzara zibara rimwe Ubwo rero broke abashaka kwirangura no kubahamagara no nimero mvuze yandika ahantu abahamagara ni direct ukabaza ati ko ndaha wenda ku isoko ry'imusha cyangwa ko ndi mu kamera abagenzi ko ndi kubarizwa rwa busoro ko ndi ahantu henshi hagiye hatandukanye kuri video hose hafa aho ngaho hari aho zigiye ziri nimero ya broke ni 0781585184 Ni kayonza kwa Samu zirahari abantu bari kayonza murebe kwa Samu cyangwa kwa Sindayiga biraterwa naho mwegere Nyagatare mubaze witwa Mutabaruka razifite numucuruzi irwimiyaga murebe witwa Hategeka Imana Calixte Inyamata mubazino Sante atuye akorera ho munsi ya Banque Populaire Kivenge hano mujyi wa Kigali we na Kazungu hano kuri Chic bari tayari kuguha Brock Beer Nirubavu kwa Giribati ni Musanze Rukara arazitunze Igikondo ni imbere ya Merezi ya kabira ho ngaho ko hafi na Banque Populaire kwa Damascene Jose hari arazifite Rwamagana urabona aho bita kwa Muhanguzi ni ruguraho nga Claude kuri Hava ni Muhanga arazifite nahandi henshi henshi numero ne bahaya Brock Beer 8581581484 dukomeza amavubi yaradutengushye ariko numutoza yitengushye yazanye zanya gasaza njya mvuga Maze nawe bimubera wakawa mugani ngo wiringirije osirika kubyarira umwingo. Cyane. Twabonye ibisa n'ibitutigeze tubona. Twabonye squata y'ikinyejana cya 2021 mu mateka y'umupira w'amaguru mu Rwanda. Terabaro bakana. Kuva mu bihumbi ubwo ikinyejana cya 2021 gihera mu bihumbi 2. Kuva mu 2000 nubwa mbere mbonye squate. Oya, uravuga kunaga squate. Haruna ya squase. Umwenda uracika, indodo zagize. Ntabwo mwabyumvaga. Zavuze ngo oya ariko yasebye Haruna niwe muntu wambaye ubusa kuri rya match we no mutoza we ni cyane kumiwe ziko byageze aho ngaho kandi kimwe cyambabaje wabonaga ari mico nawe nta mutoza muri mu tutabeshyanye ni bya bindi bwo namashami bameze ni nk'abantu batabona babiri mu myizi genda zirandatana cyerekezo kiba kigoye ubona nta cyerekezo bari baba bafite nabo mu mitoreze ariko kuri imace ya politique reka mvuge ntiwabonye ko ibugande kuva kuri president w'igihugu kugera ku mufasha yo kuzamanuka mu bantu bose bishimiye insinzi nk'ari igitangaza bose wajyango bagiye mu kisi ariko ni imace rifite agaciro karenze cyane ikibuga twareberagamo twabitangaje ishoti Haruna kuri metere ebyiri yateye ishoti baranaga ibaze gutera ishoti mwizamu abantu babyumve neza barebye umupira uri kureba na nizamu uri muri metero ziri reka mbisobanure neza yakubise ishoti bajya kunaga hirya umupira yendere cyerekezo oya reka mbisobanure kugira ngo abantu babyumve ubundi uteye ishoti rigana mwizamu iyo bari kuyemo cyangwa uteye ipoto akenshi bita bijya muri corner ubwo rero impamvu ryajyaho banagira murayumva Haruna niyo ziva kabisa ni kuri akuntu rero abantu bajya bavuga ngo jumenya gusaza utanduranije cyane wa unarwanye ko ahantu wambariye inkindi wahambarira ubucocero inkindi urazizi ibintu bice nako ibintu byiza agira atya Haruna ni umuntu wakomewe amashyi ariko ubageze igihe cyo kuba azomerwa kuba arebaga umukino ku mugoroba habaye rero matematike basimbuje uwitwa Yoruke none cyanunguye muri VIP nari ibyo bantu hari bicayemo n'aba ba Yusufu mudaheranwa abantu ba perezida b'amakipe nibo babaye bambe bavuga ati sigaho birananirana abantu bose umuntu wari uri muri stade nk'inyuma ya stade arimo arumva yagize ngo ni igitego cy'u Rwanda kigiyemo n'abantu bavugaga batese oya ndi kuvuga umuntu wari uri nk'inyuma ya stade atari kureba muri stade akumva ukuntu abantu bahise biromanta yagize ngo ni nk'igitego kigiyemo kimenyetso si musiga cy'urugero
igipimo cy'ubuswa bw'amashami arakuramo Haruna tutabeshyanye igipimo cy'ubuswa bw'amashami cyagaragariye mu gusimbuza York nokuri ahubwo amashami natirukanwa byihuse mu maguru mashya bano bakinyi tuvuga ko tuzagendera ejo hazazaraza kubica mu mutwe ari ikintu none se yubona hari umukinyo ruturi hirya oya reka mbivuge neza njyewe nashatse kumubaza ikibazo urumva bahita bavuga ngo ibibazo birarangiye ngo bari kwihuta ngo bagiye ngo muri match ruturi gukora iyo wabaza turi n'undi kugenga ze gutanga interview masha nuza mico yayitanze atari kuri pressure aratuvugisha birarangira anahagurutsa nagiye arakomeza n'abanyamakuru azi yagenda basuza baganiriza ariko mashami kumuzana byabaye intambara bavuze ngo afite urugendo ngo nona ubwo kugiye gukora iki kujya Uganda muri match retour yaje baratubwiye ati ni ibibazo bibiri bitatu bigiye kubazwa nta bindi mugere vuba ariko njye nashatse kumubaza ikibazo bahita baturimita nyine ku bibazo nenge kumaza se turabona umukinnyi ngwabije yatinye no kujya kwicara muri VIP oya yari yicaye mu bafana y'itariwa urabona hari side y'abaya muri VIP akaza amanyamakuru yagiye hano hirya haza abantu badafite n'ikintu cyabazanye hari niko nabyita umuntu we wicara nagwa amazi karita n'umwe ngo ayikwereke ikintu yakoze yagiye muri telefone afungura telefone ajya muri game hari game bakanda gutya kantu utuntu tumeze nk'utubuto utw'icyatsi wakora ku cyatsi twose tukamanukira rimwe ubundi njye mbashaka abantu bose abantu bamenye ibintu byose ko bimeze cyane nyuma yuko nakoze umunwa warabubatse noneho yagiye muri telefone akajya kandi iyo game njye ntabwo njye nyikina ariko nkunda kwibona na ba soso soso wawe umutarama ukanda nk'ahantu ku kabuto k'icyatsi utubuto tw'icyatsi twose tukamanuka wajya ku kabuto ka oranje utwose niyo yari ari gukira njye nagiye mara nk'iminota itatu iruhande rwe mpagaze nitwo tuntu yikiniraga ntiyigeze ariba match na rimwe ariko ikintu nakuyemo ari kimwe bigaragara ko ameze nk'umuntu wapfuye hari ikintu cyabaye mu mutwe nyine yapfuye mu mutwe kuko ubushize mashami yaragiye akina sisitemu y'imana mfasha niko bayiteye umenya atari kane kangahe ndee nayise mana mfasha gatatu gatanu kabiri nta oya ni mana mfasha urana bari muri Maroc cyagiye dukina na Mali Mali cunika ikibuga kandi si wakoze penalty si wagize gute ariko baragiye kubera ko ari umuntu mushya mu ikipe bumvikana ko bagomba kubimushyira ari penalty action ahubwo yabaye kuri action uyu Yannick yatakaje umupira uturukamo hagati mu kibuga uyu ndageze mu izamu no kuvuga ngo yagiye kwikira umukinyi aragwa mu kugwa rero igitego cyajyagamo bahita ngo babimushyiraho sha aho ngaho ni ikosa ry'umudefense ariko se nagwa mbonye ukuntu yari yarameze none se buriye ko yageze mu mahirwe abafana bose bakamwereka ko bari kumwe umukuyemo niwe mukinyi wari urimo ugeragezeho na Mangwende nibo bakinaga ubibonaga match igitangira hari abantu b'abakinnyi babiri yari Mangwende yari Yoruke wari n'umukino we wa mbere umukinnyi arangije amukuramo ariko mashami nawe yasebye ikintu ndetse niba ari babandi bavuga ngo ntibange umugayo ariko stade yose abantu bari bahari bari muri magana angahe bamukomerereye rimwe wari uri inyuma ya stade hari abantu bari bahagaze hanze ko binjira yagize ngo ni igitego kigiyemo uvuze kujyana ngwabije urebye ku mikino imaze guhera yambabaje kuko nambaye nimero 15 ariko uno musore kuva yakinye muri Maroc nyuma yaho kuri Kenya ntiyakinye no kuno musore kuri Uganda ntiyakinye ariko nibyo yabujije ko ibitego bijyamo gusa noneho bisarike yitera igitego cy'ikinyejana nawe noneho urebe Yannick performance mbi umunyezamu yarimo arakuramo imipira ariko Salomo yamutwitse umupira wa wundi udashobora gukurikira umenye na poto yikozeho ikintu cyantunguye nuko nagiye kubona mbona ahubwo ko arantu kwatubyana yari yitanze ikipe yari kuri cyamunara nuko naho hari indi squata nayo yo kwishyura Haruna wayibonye kwa Muganda yahise agwa hasi ahubwo nagize ngo aranavunitse yavunitse bageze bamukuramo isa cumbagira squat rega umupira nkuri ku squat we nuko utakinye umupira uzatubaza abantu nkatwe twanyuze mu kibuga abantu bawurebye nkamwe narebye nsanga ku mukino w'ejo ikipe ya Uganda ntabwo ari ikipe ikomeye pe niyo kipe yoroshye bamaze Salomo ntabuze nk'imyaka 33 ko bimeze kubera ko numwe mu bantu icyuma cyafashe atari kinye cya gikombe cy'isi cy'abana kandi kiracyuma ku cyari gifite range yo bita intusi zikunda kuvuga ni Marie Jedeler y'imyaka ibiri niba mu hari 2010 narimwe cyangwa hari 2009 yaba yabategeye 12 narimwe niba cyo gihe 2011 yararengeje cyo gice cyari cyabategeye 17 ntikimubonere ko afite nibura 19 ko iyo marije kirayemera yari muri 20 gutyo ubu hashize imyaka irenga 10 ndumva urumva ko nawe yagize uyu munsi ufite umukinnyi nka ngwabije umukiri muto
Umukoreshe. Ukina ahantu hafata hasobanutse ubufaransa. Uko amubonye. Ubonye atameze nk'umuntu wamaze gupfa mu mutwe nani yagize toro. Ari gukina game kuri match. Nasengira kabazo niba ngwabaje tuvuye ko yavuyemo ari hanze. Rafe na waraje kona ko mushifatika na wagiye. Nawe agiye hanze. Ese aho bakina muri kushaka aho bari ahanga bakina nahanga bari ku rwego rubarenze. Bimeze cyangwa se baranirwa style bakiniramo umutoza akora ka wa mugani ngi uno munsi migani nduva ari kunjyamo cyane ngo ibisabira sabirana nuko ngo we abari ku rwego rwe nibakoresha ibaze gusigamo Haruna ugakuramo Yoruke njye ndakubwiye ngo ni nayo mpamvu abanye barabona no Haruna yari ari kumwe na Mangwende ku ruhande rumwe wabibonaga Mangwende akazamuka ngagiye guha Haruna akaca kuri Haruna akaca kuri Haruna akabura uko abigenze nuko abona igare riri gusiganwa muri imodoka yari yamucagaho agakomeza kugira ngo akomeze kumukinisha niko yabikoraga rwose Haruna none ahantu namukuriye ingofero ubona ko nk'ikipe iri kwataka iyo abadefenseri bafashe umupira hari igihe mubakanga ukaza ngo awutere nka nabi wenda uza umuganaho reka Haruna baraho ngavuga atoza ahubwo agatangira guhamagara abakiri bato ti Kevin Muse mujye kwataka kuko wazi ko atari bugereye iriya mace ni mace y'igisebo gutsindwa n'abagande ni kimwe mu bintu biba bibabaje ntashimata tactique ari none ukibaza ko kumwanya wa Haruna n'abagande Haruna dafite ikintu kizima nta mupira muzima ni bwa mbere nabona Uganda iri hasi y'abashuro ya mbere bico yari baje bavuga bati urirukanwa n'utsindwa ya mace ni kimwe mu bintu yari yaje yazinze nako mwabonye ko yarafite igikapu muri stade yaje igikapu yaje gikurura bino bifite amapine nico yaje akurura muri stade n'abasi bohagize n'umuntu umutwaza kareka nabonaga bakama ajya kumurapira bakama ngashinzwe gusetsa abashyitsi cyangwa abaki bose abashyitsi nyine abantu bose bari muri entourage muri yose hariya muri kara gace kose tekniko yewe nange ngiye yari kunsetsa sana ndagutera urwenya uruteye ubwoba Uganda numva ari ku nshuro ya mbere sindi urwanda isi yose mashami yasi kozera mparasoma mediocre isebetse isi yose ako se nkanje ko nari umutekinisiye kuko uyu musore nkanje kani hurugero ko nari umutekinisiye mu bijyanye na biriya ko yakuyemo Yoruke nanjye nkabona ntagari wari kuvamo nyine kuko nabona ngo nayo Haruna yarameze nkari harimo abafigira se utabazi mujure ba filimi muri filimi urya bari bagaragaramo ariko nta mumaro usibye kugaragara ngo buzuze umubare ntavuga ntarwana ntagira ati ushaka kubana nk'abantu bagiye nko mukurira muri restora cyangwa ari nk'hadiri bagiye gupanga cyangwa nk'umuntu bagiye gufatayo ukabona baraca ku bandi bantu bicaye ku meza wowe uravuga ko Haruna rewe Haruna yari umufigira Kagere yarangije match nta shot umuntu wabonye Kagere abanyarwanda ejo bose barebye umupira uwabonye Kagere kutavuga safe nyine yagiye kwicuka safe ahantu namubonye nantu namubonye mu ikarita oya safe rega yara safe yirukanse umurenze ukina muri Simba niba atari Yanga muremure kubera Tadeo Rwanga akina muri Simba uzi Rwanga bano uyu safe yaramenye gukina akina n'undi mu kasiri yakinaga ari wenyine rero biramucanga ariko gukina wenyine gena ari mbishyigikiye yes, mu rugo nta mpamvu bari mu rugo byari sawa so, ariko noneho bimaze bimaze kumucanga atangiye kusimbuza wenda haraho yakoze rero mu gusimbuza Yoruke ariko nyuma na Haruna yaje kugeza harabereka kuko yari yaziritse ikipe hari cyo bita kuzirika yari yayigwingije wabonye ko ikipe igiyemo abakinnyi na Tuyisenge yakinnye nakubwiye ati burye ikipe igiyemo abakinnyi bakina n'abatakinaga barakina wabonye ko na Tuyisenge atangiye cyane nawe yatangiye guhanyanyaza baje mbere bagezemo batangiye gukina hagiyemo barabana ubona ko ubuhumekero wabonye wabonye ko uko biri muhajiri yagiye mu bintu birahinduka nibyo nahoze nkubwira by'impumyi iranda atindi mashami ubona wenda ashobora kuba urwego rwe ruraciriritse twarubonye twaranarubonye ariko abungiriza be ni bya bindi by'ibinyoro byongewe mu bibembe bo bari inyuma ye ni mfube none se sosten yamugiriye inama ahantu hose bamwiruka no mu divizio ya kabiri undi wungirije ni Kirasa Kirasa nawe tutabeshyanye ntabwo ari umutoza wo ku rwego rw'Amavubi abatoza bakishakisha batarabona akubundi barabona akazi gukora nungiriza n'ubundi aho bari hose aho ari hose nawe aravuga ati ngiye wundi inganzwa nzajya mpora ndi munsi yundi gese ni hagije ubu ntacyo yakumarira nani ugavuguriye ntiyanavuga Mabombe niwe upfa kugerageza hari ariko Mabombe ageze niba abantu nava ngo bari kurya ya nyuma ageze ku rwego rwo kusa naho yakwiheba tactically ku buryo ubu ngubu ni bene babandi bawiwi icyo amubwira cyose yakemera kujya aho kugira ngo atakaze umugati kuko nta kazi ka nyuma nta kipe yakwibeshya kuri Mabombe ngo imuhe akazi ni imwe hano mu Rwanda nizo muri divizio ya kabiri ntizakamuha abo bantu rero nibo bajyanama ba mashami nibo bamwungirije ku buryo amasafashe icyemezo mwe bati oya bigenze gutyo ariko nanone mashami
uwitwa Shema Maboko Didier PS wa ministeri yamuhaye icyo bita assurance yaramubwiye ati wowe abavuga bazandika bandika bakomanta batwitinga mu gihe nkiraha nka PS uzaba uri umutoza wa national oh yes cyane ngo arabimwijeje yo garantie rwose yari muhaye aha ndumewe ati mu gihe geshe Shema Maboko Didier nyiri PS wa ministeri abababara bababare batsindwa batsindwa ariko jewe ntabwo ndembe amaranga mutima y'abantu ibyo bari kuvuga ibyo byo gushengurwa birabareba nije usinya bije zuhemba ndi chief budget ni wese ushiraho n'umutoza urebye ministeri niyo imuhemba tireri gihe cyose we ntugira impungenge bivugwa kuri nawe wabonye ko bamubaje wakwegura nawe ubwo butwari ntabwo afite mu bufura bw'abanyarwanda yavuze ati se uyumbariza rimwe ntuje gucanya bogogo jinaha ko yabanje kumubaza ati ese urabona mace uko yagenze uko witwaye nyuma y'imikino igeze kuri 3 ufite inota rimwe ahubwo je n'iki kibazo ufite urabona wake ati ese yuhera kumbaza ngo wakwegura ntuje guca ntabwo nta mpamvu n'imihari ari nabonaga afite n'ubwoba nabonaga afite nagayinda ni ubwo bafite n'ubwoba bw'amayeri ye maciriritse ni match twavuga ko yari yoroshye pimwe mu muri match zo rwo bwa mbere nabonye Uganda ushiriritse kuva narebe umupira jewe nawe ikipe warebaga squad ya Uganda warebaga squad ya Uganda ukavuga ati se iyi Uganda koko ninde uzubaza uretse na squad wowe Tadeo wangu uvuga no mukinyo makosi uhabwa makarita eh muri mubundi muri si yo azaba baturuna hagati uretse na squad nawe dore ikintu yarari mu hari yakora no gufata akagere bamenyeranye muri Simba nta nikindi yakoze uretse na squad ariko ikintu wamubonye hose no kuri kuryamira mu ntuze mu izamu kuri kagere bakinana kuko kenshi wanako nawe watakaza imipira ari ikipe yoroshye atrice babonye politiki kesha zaba zigaragara kurenza z'amavubi oya baba amahirwe babonye baratashusaba ku busatirizi ubonako Rafael Yoroshye uko yatanga pasi imbere byasaga ko zangufu z'abakinyi bakuze kujya gushyikira umupira bibagora kubera ko umupira uba wihuta ubundi barakubwira ngo akaboko kazakwimukabonera mwiramukanya ubundi mashami yahamagaye ukabona hamagaye abantu 40 biba byarangiye njye menye ko nta kizavamo iki kintu cyantunguye nuko nagiye kubona mbona muri liste nkiyibona mbona ngwabije muri defense nta urimo mbona mugunga nta uri muri liste n'acumirwa nti yarari ariko mugunga wa no no dusiga dufite medic agire nka rutayiza mu wenyine wenyine ubu bintu kagere akina mugunga byamunanira dufite mutsinzi uza kuba yitiriye kuri bene match atagiye mu zero til adateye baroni ariko basi giye undi we nari buze kunera gukora nari kujyanza nkajya ndegaja nkajya gutera amashoti inyuma Haruna ariko no mubingwa yageze abone ikibuga cya mucuramanye ahita atangira kugeza muri defense ngo ko organize wamubonye harya hafi ni numunyezamo bamuhahereza nawe hano banyuranamo ukavuga uti noneho nazamfube z'abanyamakuru babamufana done ni bo benshi hari kuri regional bakaba muhaya amashya atakoze ibintu ariko numiwe ari bintu yakoze muhamashyi mbona nge birutwa nuko yakora icenga yanarangiza agasubiza inyuma ngapfa kumu amashya ariko adakoze bira bintu byo gutera baro ijya aho barengurira sinakubwiraga ntaragiye kureka amaya amashyi oya ariko nakweretse mupira afata gose nakubwira nti arahereza hariya narebaga umuntu uri inyuma uri wenyine agiye guhereza arantu yatanze inyuma imbere hari abakinyi batandatu kuri batandatu defense bamaze kugira inyuma batade ruwanga bashanze bose inyuma bose bamanutse hari n'abamavubi arangiye ikintu kibabaje uruhande baharuna bakinagaho rwariho umugande w'umuswa hajye ngo yitwe iguma niba ari iguma iguma agize kubareshya na voisine iguma akina muri KCCA yarangiza kandi ubwo yasize undi ukomeye niba yitwa wadada ukomeye cyane cyane wadada niwe ba yasize erega reka nkubwire ukuntu mico iyi kipe ya mico yari hagaze niyo mpamvu mashami yakabaye yatsinze iyo kipe mico guhamagara kwe wagira ngo harimo misiyo harimo amafaranga bamuhaga kubakinnyi kuko yasize abakinnyi bakomeye ahamagara abakinnyi basanga abakimbabaje uvanyemo kapiteni ukakuramo wenda na Tadeo Rwanga abandi bose icyambabaje ni ugutsindwa na Uganda ariko inaciriritse nayo peki ikipe ihagaze nabi yugiswa we inaha nabonye bagiye biyemeye wabonye mu video bagiye basohora bari muri bisi abagande baturirimbiye Hyundai za Volcano hari abagande baririmbye byambabaje biri vestiaire benda kuyimena twabonye muri bisi bagiye mwe mwababonye muri bisi bavuyemo hariye uzi ukuntu bari bamezemo hariye twijyanire muri Hopline Sports
tujye kwambara gisportifu nibura nabandi bakore sport zamara bakinyi bandi amadress bari bayambaye nagende bahirye no hino Hopline Sports ni duka rya mbere muri iki gihugu ku buryo butashidikanywaho nta mpaka zagibwa kuri icyo kintu nibishoboka kuko riranguza ibikoresho bya sport ku bantu bafite ma shop hirye no hino bikanagurisha ku madetaye niburi nk'ikipe y'urumuntu ku giti cyawe uje kureba kamwe n'urukweto ni training ni igare rya sport ni BR ni ibikoresho byo muri gym icyo ukeneye nibyo gukora ibibuga gutyo gutyo amafire ama baskete bira mapaniye ibintu nk'ibyo mazamu ibyo byose ariko akagira imipira irenga miliyoni 2 y'ingeri zose ivuye ku nganda muri Pakistan niho buryo abantu babimenye Pakistan cyo gihugu cy'ambere kubyanya n'ibikoresho bya sport imipira ku mipira iyo yose rero ya futi ya volley ya basket ya tennis ya handball n'indi ziruzuye riherereye hehe riherereye hano hepfo gato munsi ya ya beseka beseka abantu barayizi nano handitse zina hafi y'umurenge wa Nyarugenge munsi gato yahoze traffic police manutse kuri urya muhanda ukurikiraho ugana muri feruje zo kwa gasasira ni mu Rwanda neza yahoze hasi kwa Godfrey haba akagera n'indi shami hano sonatibe kunyubako ikoreramo kaminuza ya TB hasi abanze cyane ejo nanyuze yo hano kuri Hopline hano nyine kuri ishami rya hano hafi n'umurenge ku cyicaro gikuru abita headquarters giye kuri match y'amavubi hari hari ababyeyi bari kugura imyenda y'abana ya sport urabizi ko bazagenda batangiye no kugenda hari n'inganda bahagarariye rega bano ba Hopline Sports harimo za Macron harimo za Adidas harimo za Nike ni nyinshi cyane za Diadora area zose barazihagarariye hano imyenda ya majezi original imikino yose imyenda ya sport y'imbeho nayo barigira ndo bavuze ngo niwambwiye ko itwa ngo ikintu bagira kandi n'imyenda na marinette yo koga na matraining meza cyane ama suppress na sandali utasanga handi wabonye za sandali ziba zitutuntu zijomba mu kirenge ku buryo ziba zikuforma neza nazo barazifite cyane Godio n'ibikombe n'imidari batanga mu marushanwa nta handi ibyo byose wabisanga ni muri Hopline Sports umuntu ushaka kurangura se cyangwa ari nka directeur w'ikigo ushaka nko kugura nk'imyenda abana be bazasohokana muri basket volley za handball muri interscolaire yabigenza yahamagara kuri iyi nimero ikurikira 078 3057 45 8 2 3 5 4 cyangwa 4 6 nanone 8 2 3 5 47 46 okay Hopline mubahwe abagabo pe yes reka rero tutarava kuri iyi match ture ku butumwa bwagiye buza kuko buryo ari ikipe y'igihugu amavubi natwe tukagira ibyo tuvuga ariko n'abantu babadukurikiye ubutumwa babugenda buza ari bwinshi tuba twababaye turi benshi none kuri match y'abagandi bibabaje yo kurushaho izindi gihe nta kubeshya ariko iziduturanye umurundi nko mu bagore grace nyina w'umuntu arabyumva nabo bagore bi bakore bimvuga ntago ari bya bindi ya context bayingana yagiye kumusebyamo ngo baratingana nawe yaje no kubatsinda mu rubanza ariko ndavuga abantu bakobwa bagiye kugira bafite inzira nziza no gutsinda Djibouti bagatsinda Barundi niba bakuyemo bo Eritrea kandi va niki na makipe abiri yoroshye twese tujya mu cyafurika kuko mu bagore ntibigora urumva inzira itoroshye si iroroshye cyane ni ukuvuga ngo iyo nzira niyo ba barabaye ngabire Judith tunamusuhuze tunamukumbuye nukuba ngo harima iyo match izaba yitwa kane ya Djibouti n'u Rwanda mu bagore izaba tariki 20 hano hano ikigali noneho nyuma y'iminsi 6 le 26 habe umukino wo kwishyura uzabera muri Djibouti iyo match izwi nka match nimero 4 igomba guhura na 3 abarundi na Eritrea ntabwo abarundi mu mupira nabo abagore ntacyo tubaziho pe ntacyo washaka kubona rwose nta kintu bibitseho nawe hari cyo kijyanye n'umupira amaguru abagore i Burundi tuvugisha ukwe iyo rero iyo ni inzira mu byukuri yaguye yo kuba amavubi ahubwo uvuga ku bijyanye n'umupira amaguru abagore tunavuga yo kwiyo chipe binavuga yuko igomba kwitegura Djibouti bategereje imyenda y'abari abangavu nuko ngo barabakobwa bagiye hanze bagiye muri Ethiopia batsindiye yo bitego bine nuko ngo imyenda ni imyenda ni niba dufite ministeri ya sport ikenye bigezaho aho bategereje gipumo bavuga ngo ni umutegereze bariya iyo bari bambaye namwe bazayibaha bazayibaha imyenda irahenda kuko imyenda irahenda kandi bavuga ko ari muri Hopline
ukuntu nyine imyenda urabona ikipe yose oya icyahenda nta cyahenda ku ishura y'igihugu ariko no kuvanga ngo ibaze kuba impamvu kampu kugira ngo ikipe bihagaze yose yose n'umugaridiye nibiki nzababaza amafaranga biba bigura ku buryo abakinnyi bategereje aba imyenda ubwo se nibagira uza waracitse oya none none nabagabo barije mu kibuga barambarana barambarana yego nuko ngabagabo n'abakinnyi mu national barambarana kurungoba ngabagabo mu kinacyo sinabonye n'ubundi ya jersey ngo abijeri yambaye york ariyo yambaye nyine oya ndavuga ndabana mvuga iki cyangwa nkikuramo indiga yitayambara nkuramo nabandi bakambara nanjye nibyo mvuze nyine nabagabo subwo nibambarana ubwo niba nabagabo bambarana rero bwa jersey ngo abije ari yambaye niyo uriko yambaye iyi ni 16 shua mpaye ni ikibazo ariko gikomeye kuko yari yambaye 16 kandi yari yambaye ubushize ngo abije ubushize ikaba yambara agasugi hari miliyoni 500 ziri aho ngaho ariko ukumva ngo ikipe itegereje ni kugira ngo ihe imyambaro ngo nitaza ntabwo bazabona imyambaro ikibazo ni igisebo ni ukuvuga ngo uwaje wacitse no kuvuga ngo ntabwo byabirangiye cyangwa se yagize uwawutanze kuko ntibahinduranye imyambaro oya ntabwo bitinyuma byabirangiye nta muntu watanga jezi nyine ni urugero niyo yaba uzikubushize muzikwa n'abana batagiye batoya harabana babonaga ngo bameze nk'abahungu ntabwo bizi harabana bavuye ntabwo byibuka ko harabana bakuyemo bagombaga kubanzamo kuri match ya Ethiopia n'u Rwanda kuri barabanga vuba ko barimo bafite karakteri y'abahungu reka barabamisiye basanga n'abahungu mu bi karakteri mu byose ibaze ahubwo tuzabikurikirana nabyo ntajya nyo mbifite ariko hari n'undi mu bakuru noneho batunga gatoki ko anafite n'imuri ntagaruka bese uzakurikirana iyo story irahari ntabwo najya kuba ikintu nk'icyo ariko iyo abakinnyi bagenzi be bashaka ari nka mukeba ashaka kumugira bafataho nko muri koroneri akaba yakandaho ibyo mubwira ni ukuri kwambaye ubusa ahubwo bisa naho ngira ubwoba nk'abo ngabo noneho hari ibipimo bisigaye byaraje biri mpuzamahanga barabona bakareba akavuga ati uyu muntu ni umugabo ariko ni umugabo bambi nubwo ari umugaragara nk'umugabo ari mu bakobwa atariko ni umugabo niyo mpamvu benshi ntibabonye impamvu ntibamenye impamvu b'abana bakuwemo si imyaka yabakuye oya kuko barafite ibyangombwa by'iki byose bari baravutse baratarengeje imyaka nagize ngo ni imyaka ni nuko ngo bababonagamo ubuhungu mu byuma imisemburo y'abagabo twe tubikomeje gato tuvuga ku ikipe y'igihugu y'abadamu nayo ifite match mu minsi iri imbere yo ntizatubere nk'aba basaza babo bose bikarifiye mu gikombe cya Afurika ni inzira nyabagendwa yoroshye cyane kizabera muri Maroc niyo iri karifiye hasigaye izindi kipe 11 tuzabona muri ayo majonjora nyine agiye kuza yikurikiranye inshuro ebyiri basigayemo match 20 bagiye kuba match 22 zizatanga amakipe 22 ahita akatwa uvuga ngo ahita ahura kwa kundi tunabivuze ngo iyihura niyi yazanzira navuga ubwo rero Rwanda gutsinda Djibouti ndumva byagombye kuba ari urucabana mu bagore gutsinda Eritrea cyangwa Abarundi zabakomeje muri match yabo nayo byagombye kuba ari nk'uko nguko kandi ukivuga rero ku ikipe y'igihugu tuvuga ku butumwa murebe tutaza kugira tugendana no kuva ku barenzi ingohe hari umutaramu Rutayisire yavuga ati uziko mashami yashyize kuri benshi abazamu babiri bibaho nibyo hariho bakame na nanuza n'uriya mwana ariko igishekeje ibaze gufata Mutsinzi Ange warayo ugeze hano ninjoro atari bunakine ukamushyira kuri 18 warangiza ukajugunya ngo wabije mu maranyi wazigiye ukina mu Bufaransa ariko ubutabeshye ko warebye ngo wabije mu maso yarameze gute na mu nyaro umuntu wihebye ku rwego rw'isi kuko urumva byanze kunze bigenze kuri ya umutoza ugomba kuganiriza umukinnyi kubumva umuti wa football yacu ni ukuvanaho aya makipe ya leta ngaha abakinnyi bacu amafaranga y'umurengera ntacyo barakora bikaranya aho twa tugiye kureba hatariho amafaranga si ikibazo ntabwo nemeranywa na Karinda ati yahushije uriya mupira mpita mvuga ngo nibyo muzahera hejo ubwo ni yavugaga wa mupira Haruna yahushije se mwese ko ntabwo twabisiga kandi iyo usubize muri groupe nawe ubutumwa bwe arashaka kujya hariya nyine ubutumwa hari icyo yatuyobojeho yunze ko ari Kabuga urukiko rwa Gasabo aho kasitaraza kuri ari kuburanira ubu ngubu tuvugana rwatangiye mu kanya none sinabitubwiye umuntu uje wadukosoye na tuvuga turuherereye Kabuga uyu iwe yavuga ati sibura amashami niwe hitiramo abakinnyi ati ni gute umuntu yakwizirika ku bakinnyi bahora bamutsindisha ashobora kuba nanjye nicyo kintu mbona nibaza nabo banyamakuru numvise ngo bashimagiza Haruna ngo yatanze assist kuri Kenya
nkaho atari cyo ashinzwe gusa ababigiramo uruhare bose bamere ko amateka azabibabaza no butumwa bwagiye buza hari ubundi butumwa rero bushekeje nagiye mbona turabusoma nabwo ejo Aurore Mimosa Munyangaju ni ministre ufite sport mu nshingano ze hano mu Rwanda ati Amavubi Stars ari bukina Uganda Cranes basore bacu gahunda nta yindi gutsinda urumva ati gahunda nta yindi gutsinda ubutumwa bwajeho ni bwinshi cyane ndagira ngo tubusome ubwo mwatangiye bavuga ati ngo nuwitwa mukunzi vikese bavuga ati they all listening to you I guess so ati ntekereza ko bose bari kukumva undashyira drapo tu Rwanda yitwa Mutara nduri wiyise Rwanda dukunda ati insinzi itahe mu rw'imisozi igihumbi Dayambajeri ati bonne chance à notre équipe nationale les Amavubi Stars amahirwe masa izo ni message zaje mbere y'umukino undati Jide dusaba imana ati gahunda no kwimana ashyira hidrapo ry'u Rwanda ngo no kumana Rwanda birumvikana reka rero uyu nawe abarahasesekaye match itaratangira hari 14 saa 8 ati nyakubaho minister ubwo ari gusubiza niba mubishobora cyangwa mubibasha mwadufasha mukadukiza Haruna na Kagere na Jacques barashaje bihagije nta musaruro bigira twahirwa Jean Marie Vianney ati nyakubaho minister ubwo match yarirangiye mupima umusaruro w'umutoza mute ubu muntu uhora ubona inota rimwe kuri 12 mukamwongera kontra akongera gakora bya bindi ikipe y'igihugu yayibonyeho uburenganzira bungana bute ko tuzi ko buri wese udakora neza abazwe ishingano yabajije witwa Tuyisabe Noel ati ni ya yindi ubwo avuga ngo nyine gahunda ati ni ya yindi no gutsindwa ubwo asubiza minister ati ni ya yindi ati nego ni ya yindi no gutsindwa avuga amavuye Placide ati nyakubaho mwadufasha mukongera amashami kontra tukareba ko azadutwara mu kisi cya 2026 ati kuko bisa nkaho mwayimugabiye abo mugisha Theoneste ati mashami ni iki yakozereye igihugu ku buryo yiturwa gushengura imitima y'abagituye bakunda football nyakubahwa minister uzadushakire akanya abafana b'ikipe y'igihugu tuganire online ubwo ni kuri internet tukubwire uburyo iyi kipe tubabaza bitewe na coach n'abakinnyi umwuzukuru wa Rayon Sports ati muyobozi muzatuzanire abatoza b'abazungu turabinginze uwitwa Diogene ati we are now enjoying defeat as usual ati ni insinzwi nk'ibisanzwe Lisa ati nyakubahwa minister umutoza ko byamunaniye mwamuhinduye ni ibintu biboneka ku maso ya buri wese cyangwa tugare politike yo kurukirita abanyamahanga abasore b'amavubi babura abo bakompeta mu kibuga na shampiyona y'inaha niyo mpamvu yasubiye inyuma samu mugisha ati nyakubaho minister iyi kipe nta mutozi ifite uyu mukino twagombaga kubona insinzi ikindi sistemu yo gutegura uhereye ku bana bato mwe muyitekereza hiki ntabirenze Petit ati umuntu wongereye amasezerano mashami yaraduhemukiye gusanya kubaho minister Tima uyavuze Tima ati mom batubabaje pe timureke tureke gukama ikimasa nyaboneka ubwabwira minister igihe amavubi aheruka kugera kure ni igihe abana bafite impano bafashwa ari bato bashyirwa ahantu hamwe barategurwa bahabwa buri kimwe ahita ashyiraho ifoto yabo bana ibyavuyemo nuko batujyanye mu gikombe cy'isi Mexique batangije imyaka 17 amateka baranditswe Ingwe ndende ati wabonye gute umukino minister Je suis ugira bera ati ngo gutsinda koko nyakwa minister rwose ni mutabare muve mu byo gusa nabikira igita bagaseka aya mavuyi aratubabaje pe ubu mu makipe yose nitwe twagenewe gutsindwa gusa mashami muhemba kumwongerera kontra yatsinzwe ku manota 218 niwe mutuma insinzi yabazaga undati nyakubaho minister muri manda yanyu ntituzibagirwa ko aribwo ubugande bwa gutsindiye iwacu undati nyakubaho minister kora geste kuri mashami cyangwa nyakubaho his excellency agukoreho geste ubwo no kumwirukana n'icyo yavugaga undati
uwo wita umusore murangana sinzi uwo byo bavugaga Kagere out, Haruna out, Mashami out, Jack out, Ferwafa, Mushireho amakipe mato U17 na U20 ku buryo senior team ibona abakinnyi bafite experience. Ati minister, nukuri dukeneye impinduka mu mavubi. Tariko amavubi ni ibisanzwe. Iyo tudatsinzwe, ndwe kimwe ku busa gahunda ni 0-0. Sinzi rero nimba izire ziritaharaho zizatugeza. Mwitwa Kimana Joshua. Honorable, watumye nkunyuza mijisho. Mbere nari nzi ko Sports chemistry uyumva none nasanze yarakujabutse nuwanditse gutya subiza ubutumwa hasigaye bubiri ati hakwiye gukorwa ubushakashatsi ku mupira w'amaguru mu Rwanda kuva nyuma ya 2004 tujye mu gikombe cy'Afrika aho byapfiriye kuko icyo gihe umupira w'amaguru warapfuye sinzi cyabaye pe ni Joshua ariko nkawe koko wakweguye n'amashami wawe ubwo arasubiza minister ya tweet ya minister kuki mushaka gukomeza kuturisha imitima mwakweguye mukabiha ababishoboye wakweguye koko ubwo nibwo butuma murebe ko ntabundi namwe mwabonye hirya no hino tuhite tu closinga aka kantu twikomereza twakomeza twakomeza rero nandi makuru tugiye dufite ni menshi ariko twakibutsa abantu ko amavubi yahise yerekeza Uganda uko jya gukina umukino wo kwishyura ni zaba ku cyumweru ni tsinda rero Maria yafashe Maroc Maria yafashe Kenya iterura ikubitasi ahitwa Agadir muri Maroc no hasi ngo pa bitego bitanu byose umutoza wa Kenya ubwo nawagiye mu mazi abira bamuhaya amezi abiri umutoza nk'uyu gutsindwa nk'ibi ntaba nta kibazo abateye kuko afite amezi abiri ikibi no kwatsindwa nk'ibi ntagira icyo akora cyihuse ngo Maria yifite ku cyumweru nawe ayikoso niyo ayitera kamwe nta kibazo agasigara kuko n'ubundi ntekereza ko Kenya ibona ko itazajya mu gikombe nayo cy'isi mure yasize yibitse nawe yayangije gakoko ubwo rero ni muri iri tsinda Kenya hari gifite abiri Kenya ifite ubu ngubu ya mbere ni Mari ahubwo se Uganda maze kuzamwasha mu cyane atanu kandi ifite atanu Mari igeza rindwi arindwi maze gutsinda kabiri inganya rimwe ahubwo tuzakura hiri ndino tatwe twabonye ko dushobora kugira abiri twavuga ngo baganda hano twa tubibara cyaje twavuga tuti baganda hano twabizirika tuzakora inote niko twabaraga muri Kenya tuzakura muri Kenya muri Kenya ntibishoboka ubwo muri ubwo ni Mari hano Mari hano hanze wikurirwa ukame kimasa niba kubujije ubwo tuzarikura hano kuri Marise Kenya rero bayikusuye bayikubita bicano twigira mu cyiciro cya kabiri ejo tuzanabigarukaho ariko ejo nibwo kizakinwa kimwe cya kabiri kirangiza ubu nabo ntibari kuruhuka bari gukora akazi kose amagaju na Etoile de l'Est ese uramanuka kuyareba cyangwa ni ibika byo original ejo nva gupanga nabikabyo ejo ndajyayo kuzajya kureba ino match njye kureba ibera hariya nya gisenyi byakagombye imikino birimo ibi majabu nyinshi cyane iyi mikino yigeza aha Heroes na Gicumbi nabo ni umuriro uzaka imwe irasigaramo byanze bikunze mu cyakabiri na kwa magaje ya match returgo kwa Gicumbi no kwa Etoile Heroes na Gicumbi ejo ibugesera ejo kwa gatandatu reka ntekereze nubwo ko ntayo narebara ko nta shampiyona ziburayi zihari iyi ugiye kwa magaju ugiye ubwo nagiye ibugesera kureba izi match ruturu ni kwa kabiri tuzabigarukaho na amakipe harimo kwishakisha amabira azamuka binagoye aho bigeze tubwizanye ukuri biragoye kurebera inyuma kabo ngo yiyazamuka kuko zose bisa nkaho zibimerita ari Gicumbi na Heroes match yabo uwazamuka zaba bikwiye barabikoreye kugera Etoile na magaju nabo barabikoreye nuvuga ngo hanga ahubwo uri kureba ukavuga uti izasigara ni iyi nk'iyi match Etoile n'amagaju wambwira ngo hazasigara iyihe koko ko bigoye ubu ngubu tuvugana hari imikino ya Gicuti Kiyovu na APR barakinira ishyorongi stade Kirenga kuri stade Kirenga ariko APR niyigaragaza hari ihubake bibe stade nya stade koko ibi yakwakiriho n'imikino mpuzamahanga bafite muri gahunda bafite muri gahunda shaka ko bihaye umwaka umwe n'igicuri imbere kugira ngo babe bubatse stade rwose stade yuzuye kashi barazifite
nibashobora kubona umuko kufata umutoza akahemberwa busa miliyoni bakuye n'ebyiri ku kwezi urumva se nyuma y'imyaka ingahe kandi tureba umukuru kandi yibuke ko n'abamwungirije nabo bahembwa nka ageze kuri bangahe wa undi wa ugiye kuhembwa ga 18 wa undi wa musaza wari umuhanga cyane oya fite ari 12 yazaranga ariko ndumva yari munsi yuriye wa mbere ubwo rero ntabwo aperi ya Burundi ubushobozi bye ubwo sinzi igitegerejwe nibagire vuba rwose bigaragaza bagire stade yawo ikipe hasi ihinjiye izititiri ubwo twinjye mu gatsi utarubwaga nabyo gukinira kwa AS Kigali oya hoye ahubwo Manuel Okwi wari waje muri Kiyovu mucunga ngo hari ikipe iri mu mujyana ako si reyora ishobora kuba atari reyo ibyo ndi kukubwira ni ukuri Okwi amakuru afite nuko kwa Arena uriyo aho bari bari bukinire match hari ihuye cha nawo hari inde Okwi nta uriyo muri reyo ugushakira hano ariko ndakubwiye ngo uburaza kubona ibintu bishya uko Juvenal mwa mumukoze bubi ibaze yizaniye umuntu mukamutwara bande ni zabo bose yagiye Kabara nyuma yo kuzana abakinnyi akaba presenta abanyamuryango none nabo yatangiye kwizana imikino ya gicuti hari ubwo nimukura na Rayon nanone nabo mukanya mukanya ihuye nabonye bamanutse bitwa Matiki bose bari yo bose na Christophe ariko bagende bikandagira harahubahwe mukura kuva Olivier hagendeye tayari yarahiye nzamenya nubwo ugiye kumenya mukuru isa nkari Masudi na Ruremesha Matici musuze cyane ariko Matici mubona gute ubwo ugiye kumbwira ngo iki ni biki ubwo uwo mubona ute utegereje iki mba mbona ari sawa ari ku Matici mbona nari abwira ati agahinda amavubi yaduteye katujye kugatura hehe ihuye muragowe nta muntu utatashye babaye abanyahuye mwitegure Rayon Sports aho ngahiraje yaba iki nta muntu buri wese yaba areberaga muri televiziyo keretse baba babishywe ku bamwe babyumvira kuri radio baba babishywe bitegwa mu impishyi ariko abantu bumva umupira baragowe nendaga kuzavuga umupira ariko uburyo nawe uvuga umva se nendaga kuzavuga umupira ariko uburyo nawe uvuga abantu ndabona batawukunda ntabwo najya mvuga igitego kitanagiye nkavuga reba nkariya shoti wa mupira Haruna yateye ukajya hariya barengurira ubuse buriya nawe uvuga ngo ndavuga ngo igitego ntose numvaga bavuga oya njyewe nahita mbivuga nahita mwani ateye ahantu ntazi nsha nta muntu wawumva uwo mupira navuga ni ubwa mbere mbonye umuntu utera ishoti rikajya ahantu atarenga ateganye n'izamu bakarengura reji uwo mupira abantu bawanga uzi ko ugera ikintu aheruka kukibona kera kera sindibuka ariko hashize nk'imyaka nka 20 igihe kinini kubona umuntu utera ishoti bakanaga ari imbere y'izamu wenda abantu babwiye wagira ngo wenda ritere nko muri centre ni ku rubuga rw'amahina kuri ka kantu kameze nk'agace ku ruziga yes imikino y'igicuti ejo tuzayigarukaho mu busesenguzi bitewe n'icyavuyemo tunabasuhuza abantu bari kujya mu ntara imana bagenda imbere bagere amahoro Maxime arimo aranyereka brochette ari kumwe n'amatice muri bus na dada ego baragusize ibintu mama muri mu murankora ni ibiki matice bihorere bihorere nawe uzema video ariko nange wigira kuri Nova Land Hotel mukanya hari igasoki zabiri nda gutumya huko sinzi yawe kubwiza bimwe da Jean Baptiste kunze kwita Robotic yaguranye ako rero tuvuga ibintu dusubira ibindi kwa matice ndiyo wese ababurana muburane mugore we yumva radio mugore we yumva radio bana kakata hakajwe bakakamwoherereza bazabanza kugupfura umusatsi wamaze guhindura se mana yanjye ko wavuze ko uzajya imusha mero kuvuga kuri imusha kwantuze kwa Mutabazi Yves hose ariko na icyambere suko nabasha kwa managinga hose se bitwaye iki cyangwa nibyo bindi bya umva mashami kwa managinga imikino oya buretse ngubwire utaba kimaze mashami kwa managinga imikino itandatu yo arya ni itandatu dukina agasoza afite rimwe akongera agasinya ko managinga aba njye na managinga bose kandi buri wese bagasoza afite buri wese bagasoza afite iki mwabukobwa twagiye hano na Fabrice Wazine yubahwe mudamu ngaducisha amaso twari ndundi mu gitaramo twatumwe twari batatu babasore ducisha amaso ntituvuze wari we ngo timwebwe ntacyo mwamarira oya se nawe wari urimo nari impari na Fabrice se
asubwo koko hari umuntu amukanze twa turi kubona bwa tregis ntuyobe ntuzayobereho ntiyagukosora kuburyo nuzavika mugani azasanga ubukombe yeseruka ezanyagira era kwange kuza yipingeshwa abantu kaproke yanwaga gasiza ari igice aragasigari yirukira none se uwo mugani wuciye kubera ko mvuze ko ndi yose kwa mutse se byarabaye ni gukanga abantu ngo bakwinyuramo ndo nkubwira ko Novarande Hotel naho waza kujya yo mugiye matitu yagusize hari ibyumba waruhukira hari jardin hari parking nziza aparikamo ya kagakeri kawe ya muduka ariko ko bimeze nuko igenda iyo cyakoze ni basumba gutiye jardin zazi hari ari ameze neza ariko ikintu kitujyana kuri Novarande akenshi ni biri bwoko bw'ibyayi bya spicy za ginger tea za lemon za cyangwa se nibira byo kunywa bingere zose ariko igikoni cyambere muri iki gihugu gifite na ya hene yose botsi kava mu ifuru ihumura pizza nziza yokejwe n'umwuka ndetse na nyama choma na za sizini nziza za kumuriro zingaro yakataraboneka inkoko yose irimo umuceri barayizi ndetse n'inkoko yo kumakara y'inyarwanda sha Novarande Hotel twibutse nimero yabo kugira ngo abantu bafate Novarande nabambere pe suyi weekend ko mbona ariko ya nzajya nyamagabesha nzi ko nzajya na Vland ya ukeneye ibindi bisobanuro ukeneye gutanga komande ukeneye gusohoka nayo n'abana ntabwo mvuze umwana wamagara kuri izi nimero zikurikira 078 ko ni 82 47 35 28 na Vland Hotel 47 35 28 ukasohokera mu nke ariko uzabwira amatike kujyana yo kurya nkoko yiri mu mutike ariko tuzajya nayo dimanche hari nari umunziza nayo yaje so tuvi byo abizi nawe si umwana wo gutumugara Mabano Jire Gakwaya Olivier Sabiti irindi sindizi ariko ni umunyamakuru nayo mazina tatu akomeje kuhwihwiswamo umunyamabanga wa Ferwafa n'abashinzwe gukurikira bagiye bajya aho bakora cyangwa babaza ikarakteri zabo zimeze zite batangiye guteramo gwenda hashaka kuza n'irindi zina ariko nabari kuvuga Mabano Jire asanzwe muri Ferwafa by the way sizi komisiyo abamo Gakwaya Olivier nuwitwa Sabiti arazwi Gakwaya cyane yabaye muri Rayon Sports cyane akaza nuwo rero ukora kuri RBA Sabiti ubwo hageze irindi ziyongeramo twabimenya tubitse ko transferi zirasozwa kuri 18 abantu babyumva amakipe ari kugura azasoza kuri 18 niko akabyishyakaza ubwo harabura singahe mucyo cyane mu kanya saa tatu zashize nibwo urubanza rwabagirishya Jean de Dieu kubera ku rukiko rwisumbuye rwa Gasabo umugenzi wacu Kagabo Canisius yagiye kurukurikiriza atubwira uko byari byifashe ariko ni urubanza rwo muri vore barabizi byahavuje byinshi cyane byarasobanuwe umuntu teretse utaba mu gihugu cyetse umuntu amaze iminsi muri koma kuko nufunze ngira ngo radiyo ibihari babimenye ariko ni urubanza rufite rushingi ruhuriye na vore n'amanyanga yabayemo yatumye n'igihugu gihanwa cyakiriye amarushanwa n'ubwambi nari mbyumvise ku gihugu cyakire kikirukanwa mu irushanwa harandi mwaba mubizi cyane ubwambere giye birawe nabyumvishije hari na beach handball ejo nejo bundi irubavu mwari mubizi vore cyangwa mu musenyi irubavu araya makipe ya 10 ageze kuri 16 ya kaminuza kongera police na nyakabanda harimo abagabo n'abadamu bose bazakina gana izakira imikino yo koga tariki 11 kugeza 17 urwanda rwo zahagarwa n'abandi babiri basigaye muri camp undi bahamagaye ngazemo bamukobwa kuko abandi hari ubavuze Claudette na Nandira na Irwa Irwa ntawe hari harundi ubwo Irwa yandaketse basanze wa mwana mutoya kandi kana kagasori abugwa muri swimming ni muri Ghana izabera icyo gikombe cya Afrika cyo koga tariki 11 ahubwo muri Kenya muri weekend hari irushanwa rikomeye cyane rya esheke rizabera i Mombasa ririmo abakinnyi basaga 200 baturutse imihanda yose y'isi bakorera 50,000 by'amashiringi ya Kenya kari makese umva atari makera ariko ni abantu baturutse imihanda yose baje gukina esheke hari n'abaturutse mu bindi bihugu bigiye binyuranye reka ndebe ibihugu nabonye Ubudage Ubwongereza za Tanzania Uganda South Sudan abose barikwitabira nibo bazitabira ahubwo se abanyarwanda bakina esheke ko ntababonyemo ngo n'umukino wa esheke i Mombasa iyi weekend biraba biryoshye umwe mu mikino y'imibare esheke kwanze ejo tuzashaka icyegeranyo abantu tubabusobanure mu mukino wa esheke bite cyane cyane abakinnyi b'ingenzi bawuranze Gor Mahia yahanwe tutarajyanze maze muri bere kwandi makuru yewe yandi makuru nuko nabonye ko muri basketball amakipe yamaze kuzamuka kimwe cyakane kirangiza kuba gitanya mu mezi kino cy'umweru mu itsinda nka rya mbere Patriot APRC Kigali UGB na Shoot for the Stars zarazamutse mu itsinda rya kabiri mo Reg APR IPRC Huye na Trans Prix uvuga ko rero nka
kimwe cyakwiye kirangiza nka Apple yahura na Patriot muri service ubivuga makipa nane kimwe cyakane eh ipwe bazakurwaza bageze muri kimwe cyakabiri kirangiza Apple yahura na okay ubwo rero kandi amakipa ne yamanutse arimo na Espoir ajya mu kicho kihise ahabi cyakabiri muri basket ubahereye nibyo dukomeza ariko mbibutsa ko rwose weekend yageze ikoze nko kugihozo supermarket banzugure kivasi regare imaze imyaka 18 ureke kunweza zindi za 12 nazo zirahari yego ariko ubwo ndi kubwira abantu babifite baraba wakaso bakunda kunwa za kivasi na za Hennessy wakaso ni yanywa se cyane ibiribwa imbuto ibiryo byizose ama wine yitwa Bonne Esperance nakuye ko hari karito yawe hari hari zitwa za four seasons hari four seasons ni four cousins zirahari hari karito yayo yanjye se yawe hari ucupa runini bavuze runini cyane rumeze nk'i ndajyayo ni mugoroba kanya mukanya ndama wine marike mukene amavuta meza yo guteka ingeri zose sawire dolive nizi zamukoze mu bihwagari amavuta yose muzi aryoshye ifunguro uziko na mavuta barya atagize ko kumena mu biryo kayiturya ke kurya ukamena amavuta utari ngombwa kwirwa ibyo guteka ayo nayo arahari se iyi cyane nabonye ayakunda siko nzajya yo nabonye kwisiga ingeri zose namo apirio mo apira wuzi igikotori ndetse na ni ya jelly mo wapu relaxa ya mu misatsi njayo nayo ndayazane kagiye ayo mfite agiye gushiramo imiti ya amenyo y'inkweto amavarize yavuye yaje ngiye kuvuga ngo yavuazine amatapi yo ya VIP yo kutsasa mu byumba byanyu hasi ahantu hose natwa dukatapi twikaze mu bya office ahantu hagiye asobanutse igihozo baratembere bega amasani meza yo gufasha n'ibindi byose igihozo winjiramo kumva wakomeza uri kureba jewe ntese nshobora kuhava nta nyuzamwe yabaza yogati aba irantuze za ice cream genda ndeba n'iriya migati myiza cyane ya gihozo brancherie ariko nkatera n'akajisho muri za nyama hari inyama nziza iriya busheri yabo irimo indani urayireba ukabona hari nk'iroti uvuga ati iroti ni biro 28 cyangwa 30 yonyine bayiteruye bashyize ku munzani niba bayikuye ku itako rya hehe uracanganyukirwa ariko n'abantu bazi guhaha ubu umuntu gutya afite ari gucunga bwa buntu agiye kandi ukabona ntabwo yacanganyukiye irafite n'unakana gato nanjye rero njyayo nkavayo neza hari ibyo nibyo twana duto tugenda tuvuga tuti nanjye mu ngure kira gikinisho iri ya moto ndayishaka y'abana ubona biryoshye amasahani yanabonyeje ubundi nahuye no mu pasteur agiye kugura y'intebe zo mu nsengero niho zikura reka nizo mu bubari n'amameza n'iki byose amapuberi ibintu byose umuntu arashaka intebe y'igihumbi niho ashaka ibihumbi icumi ni mu marembo ya kiyerega hariya ku Kimironko hari na parikingi ihagije n'icyapa cy'isomeka kiri mu cyanditseho niba wagenda ushaka intebe zo mu rusengero rushyashya ushinze urusengero rushyashya ukeneye intebe kuva ahandi imbere kwa pasiteri kagenda n'umuntu avuga ati jyewe ni ikigo cy'amashuri kandi abana bararya mu rugo ku ishuri saa sita ashaka ngo gaze niba ari y'ibihumbi 600 ari 600 sinumvise ko ariko cyari hari ibintu bacomeka ari gaze bacomeka ariko zinstaye siba mubizi cyari ikintu kinini cyinstaye yavuga ati muyivomere kimuzaze mu muyoherezemo kabisa ati ni mu gihozo twamvise ko mupima gaze yuzuye gihozo wowe niba ari ibyo bintu nabyo bihaba birahari rwose reka tuze tujye hanze y'igihugu cyacu tureba naho biri kuhavuga n'amakipe ari kurira yari yakubitiwe hareba inzega n'abafaransa bageze finale y'igikombe cy'uburayi Ligue des Nations cya kabiri yes yes handi makuru dufite mu Rwanda twa twagiye hanze tuva twanyanyagiye twanyanyagiye tujya he ko nabonye Gor Mahia yabaye ikubise imyaka ibiri ibambe transfer ebyiri zitagura nyuma yo kwambura miliyoni 3 z'amashiringi Jackson Owusu n'umunyagana wayikeneraga n'umutoza namugiye n'amati nyaboneka n'umutoza atoza Gor Mahia we bari baramuhaye ayi barabakomorera ejo niyo mvuga ati genda ujye kurega tinawe rega bazayibizahita babisoza Gor Mahia ifite ibibazo bikomeye agomba kujya mu 190 y'amashiringi muri Kenya bamukubisezo ebyiri itagura ikitema miliyoni y'amashiringi transfer ebyiri ubwo bishobora kuba ni sezo hagati muri sezo na sezo itangira ubwo rero hari umukinnyi utaragaragaye kuri match ya Kenya na Mali ubwo Mali yanyagiraga Kenya bitanu witwa Bisuma Bisuma araregwa ihohotera rishingiye ku gitsina yafatiwe mu kabyiniro bamukubita amapingu musore rwose muyora
Bisuma yakina muri Brighton. Mwisi shizi nizari senari zara mshakaku. Mwisi shizi nizari senari zara mshakaku. Mwisi shizi nizari mshakaku. Mwisi shizi nizari mshakaku. Mwisi ku mirangani uzenga agafungi jechini ya. Kukua rumukoka umuri horgosi. Kwa moto chani. Iwabo si changwa nuwa. Mkuba ni mfuga Mendi. Mendi ya fashu. Mkuba na Bisuma. Na Bisuma. Ya kuri testimony. Kubuhamu nyacha mwese kubugo mudamu. Kuna wanyabaza rwose bayora mukabyiniro kandi iyo bigenze kuri hari abazungu ntago bakina. Na mikino no kuri nyarabukara. Babi gukomeranya. Hari byabereye hari ya mugongereza. Grand Prix Chantal Biya ni rushanwa ryo kuzenguruka Kameruni. Ku nshuro rya 2021 rero riri ryaratangiye ahubwo natunga nuko tutitabire niba tuzakiri. Aho nanze kuri cyo ku muhanda. Twakombye kuba marushanwa nkanga tutayasiba. Mu minsi iza tubuka mbere rushanwa tuzaryakira. Ariko haje makipe avuye muri za Slovakia, Buholandi, Bufaransa, Benin, Mali, Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Cameroun. Ni Chantal tumaze kumenyera kuri twara. Ya. Chantal bya twagomba kujya tukaje gufata ni experience rega. Sinzi tuzabaza murenzi impamvu batari kwitabira marushanwa. Kurya ni kare wa muganirega. Kuri aba bakinyi barimo mu myitozo ni Eric mu Faransa na Moise. Ya. Kusafa abagore bimeze bite voisi igeze. Na imikino ya kimwe cya kabiri yasojwe umunsi wejo. Finali irazwi ariko Tanzania n'ukuri pe. Ntikomeye ibaze Tanzania kugira ngo igende bayitumi. None igeze finali. Nyange barantungu ariko nzenze ko Tanzania kazi bazumukiye barawo. Umupira bigeze hari yashimye. Bivuga ngo na champion hari irakomeye. Birashoboka. Yabwo rero Tanzania yaje kunganya igitego kimwe kuri kimwe na Zambia. Bajya muri penalty Tanzania itsindisha tukurebyiri. Haza undi mukino rero waje gutungurana Afrika y'Epfo. Ebana mara wikorera ibintu bibi. Kubita ibitego bitatu kuri bibiri. Ubwo rero Afrika y'Epfo nk'ikipe iri mu rugo iviramo muri kimwe cya kabiri. Ubwo rero imikino iri samedi. Samedi sejo. Ejo rero ku isaa sita zuzuye hazakinwa umwanya wa gatatu. Zambia ihura na Afrika y'Epfo. Hakaza ku isaa cyenda n'igice Tanzania ihura na Malawi. Tanzania rwose abaturanye rwumva. Finali nejo saa 9 n'igice. Tanzania na Malawi. Ubwo twagiye mu majonjo rero mu itsinda rya mbere riyobowe na Algeria imaze gutsinda match ebyirira ifitane na Burkina Faso. Bo barakina Lowiti uyu munsi. Itsinda rakina uyu munsi Burkina Faso na Djibouti. Oya, nibyo ariko. Muri Djibouti ariko. Nigeri na Algeria. Algeria ndumvira ibukora umuti. Mu itsinda B riyobowe na Tunisia ifite 9-9, Guinea Equatorial 3, Zambia 3, Mauritania 0. Zambia mitwe siza yishe nayo nta gahunda n'ejo batsinzwe na Guinea Equatorial 2 ku busa. Tunisia banyagiye Mauritania turwabwerere. Witwa Jaziri na Shiriri n'witwa Kaziri rukina muri Setetien. Kaziri. Wibi Kaziri. Ese ni we. Tsinda rya 3 Nigeria ifite 6, turi ko Nigeria yasekeje imikara. Santra Afrika ikubise. Yisanze noneho kuri Tasirimu. Bari ko bayita Tasirimu Baloguni ni stade iragose. Kimwe kubuze. Ubwo se iragose haba stade. Nanze ko akinira Abuja niho nabonye stade nziza nshya. Bari ama stade atanduke za Kaduna ragose Abuja. Kwitwa Tasirimu Baloguni. Bayite Santra Afrika rwose bati igitego ku munota wa nyuma. 91. Cape Verde wabonye ibyo agiye gukora muri Liberia. Ewana yabakubise bibiri kimwe. Nigeria yitonde kubuko nubwo ari ya 2:36 Cape Verde ifitane kandi Central Africa ifitane Liberia 3 itsinda riropen cyane. Bivuga ngo rero uyu munsi ndi kubona Cape Verde igiye guhita igira 7 kuko izatsinda Liberia none muri Cape Verde. Noneho Central Africa yakire kuko Central Africa ikinira hanze ariko ikina muri Cameroon na stade bayihaye ndi muri bizakira Nigeria yakirire muri Cameroon. Nigeria isaba gutsinda Central Africa kandi bizayigora. Nigeria nanone gutsindira iwayo iri tsinda rirakomeye. Ahari ku mukino uzakurikiraho Central Africa izajya muri Cape Verde. Cape Verde nyamara ishobora kuzamuka none kusizasoreza muri Nigeria. Itsinda rya gatatu Cote d'Ivoire ni ifitane Cameroon 3 iri tsinda rakomeye izo kipe byo nubwo harimo na Malawi na Mozambique ariko itsinda riteye ubwoba. Umunsi Malawi irakira Cote d'Ivoire, Cameroon yakira Mozambique ariko mbona bizakinirwa hagati ya Cote d'Ivoire na Cameroon. Umukino wa Cameroon izakina Cote d'Ivoire ku munsi wa nyuma muri itsinda izaba rishiranira mu kwezi gutaha. Hari itsinda ririmo Mali ifite 7, Abaganda 5, Kenya 2, Rwanda 1.
Gunitsinda turimo. Duherereyemo. Horororororo. Katwikomereze. Turisimbuke kuko twarivuzeho. Mhm. Bazongera gukina ku cyumweru saa 9 u Rwanda ruzaho ruri Saint Mary's Kitende Entebbe. Uganda. Mhm. Libya 6-6, Misiri 4, Gabon 1, Angola ubusa barakina uyu munsi. Itsinda rya uryo rirakina umunsi. Angola irakira Gabon. Misiri yakira Libya. Derby ara yabana Maghreb, Maghreb. Hari n'irindi tsinda rimo Afrika yepfo iyoboye n'amanota 4 ariko rimo na Ghana na Ethiopia zifite 3-3 na Zimbabwe. Ubwo nokuza kumenyekiza gukurikiraho bo bazakina tumoro. Ethiopia, Ethiopia ejo ntiyatsinze Zimbabwe ra muri ritsinda yari itsinze kimwe kubusa. Noneho Afrika ipfitsinda Ghana kimwe kubusa. Oya shaya. Ibyo ni byakera. Byakera. Bari byo byarabaye ubwo byari mu kwezi gushize. Ethiopia irakina na South Sudan ejo ariko. Ndumifuni rya. Ni itsinda ririmo Congo. Wowe baburetse kurigeraho. Ethiopia na Afrika yepfo na kamace kari kuri Bahiri Dar Stadium y Bahiri nyine. Ghana na Zimbabwe. Kongo bimeze bitumwe iryo tsinda Kongo yihe wundi tumewe Kongo cyishe se kuno Diemer simbokani yatsinze igitego eh yatsinze wundi akolo nubwo numva gatagikina hari cyafasha yatsinze Madagascar batsindaga Madagascar ibitego bibiri kuri cyo yari yaje kwirebera uwo mupira president w'igihugu hakaza rero na Tanzania muri iryo tsinda aze gutsindwa na Benin mu rugo muniye ku mutama 22 yabakubisa batanzania basigara bavuga igiswagire cyinshi cyane batongana bajya impaka nabonaga basohoka muri stade amashusho yarashekeje mu rugo Tanzania Tanzania bashobora kuba ari abantu bazi kuvuga cyane niho rukora niyo... igiswagire wenda ari ururimi narwo byoroshye ubona nabo barabudevelop oya niyo yabatarije niho abantu ba mbere ariko se ko nabaturanye hirye nabo ubona ko bavuga cyane kumenya ururimi n'ururimi n'igiswagire n'ururimi rubitera Bene rero benefit arindwa attention bene kuza gutsinda muri Tanzania byose bituma igira arindwi ubu niyo umuzayirwa afite 5 Tanzania 4 Madagascar ubusa eh ubwo bene igiye guhita ngira ifate Tanzania idihe kandi za idiri wayo muri bene yo bita ku idare inuzi bikotonu stade yo bu chutira dolamitsi byo namitsi no bazakinira Tanzania kongi zajya muri Madagascar kongo se akora amanota se Ako ari cyane tutavuzeho ni batarabira aho irya Maroc ifite 6-6 harimo gimwe bisa Maroc twarivuze Maroc ari gine ya Sudan bari bakinye twarivuze je yaratsinze Maroc yatsinze gine ya 5 bavuga ngo bayiro ngo baroze gine ngo bayihaye ibiryo bitwaye irya Senegal ifite 6-6 irya Senegal yago nago twarivuze Senegal rero irakizakene ejo na Namibia nzakene ejo sindi Togo na Congo yindi nuko byifashe murano majonjura kugezaho ufite itego byinshi n'umunya Algeria Islam Slimani akurikiye akurikiye n'abafite 3-3 Habikazri wa Tunisia Ibrahima Kone lo Guinée Dieu merci Mbokani ari no muri no mu bafite ibitego nyimupinga ngo narinzwe ko adagikina ariko attention uru rutonde ruriho uwo bita cyo gitego cyane mugoro bundi kunabonaga bari babanje kuvuga ko ari wowe ni goro ya Nilisa Rekesaramo cyavuyeho cyavuyeho gishobora kuba cyagiye ku muganda nabonye kiri ku muganda kiriya gitegoda hari undi waje agisongamo wa muganda kiri ku muganda hari umuganda waje asongamo si wa shose si wese bayo kina muri Israel kina muri Israel bayo eh mu professionnel bari bazanye wa kure abandi bose ni KCCA UR Express Vipers cyakoze no muri Yanga no muri Simba Kuna bonye nuri ukina muri Cheke unuza Murema Isaac Murema kina muri Cheke Republic Umunyarwanda ufite ibitego byinshi muri rushanwa yitwa Rwatubyaye Abudur ufite kimwe None se ushatse kuvuga ko abataka bacu na numwe uratsinda igitego Kareka Mana yanjye Ni Haruna se Kagere Medi Nakoze ikipe mushyira hanze Nigeria niyo burebye South Africa gutsindira muri Nigeria navuga ko ariyo dealer iri deal ikomeye cyane yabaye muri operation ya Dan Kabisa Tujye burayi tujye kureba niyo Newcastle United byayibaye hose cyangwa tubanze tuyinyenyagire hano an Afrique matches zindi twazivuzeho ahubwo kinyenge kuvuga n'iki cyane muri Afrika bari ko bakinye bagiye ariko tuhave twigire an Europe Tujye burayi turebe uko byifashe ariko dushimira mwebwe
bikorezi b'umwuga turabazi muri mwenyine bo bantu bonyine ba mbere batekereje ikintu mu myaka ingahe cyane gutekezwa n'abandi bantu bitwa Jack Safari urabizi ko kuva kera hose umuntu yajyaga kwimukagagara ku muhanda agatega nk'umuntu uri gusaba lift acungana n'ibikamyo bivuye gupakurura umucanga bivuye gupakurura amakara ngo bamutware kuri kunseka nibyo nibyo nuko Jack Safari rero icyo kintu warakirebye ruvuga ati baravuga ati ibintu nibishoboka nibibaho dukemura iki ubona abajyaga kwimuranga nk'uko mu studio acu nabo bategaga imodoka z'imicanga none Jack taraza ukareba nko kuri station mwegereye cyangwa ahantu ukabona tujya mbona abantu baparitse hari ya makamyoneti n'iki ariko Jack Safari baraje bazanya imodoka z'ingeri zose zirimo n'amajipe ahubwo ku buryo nk'abantu abonda nk'imizigo yawe irimutse ariko ntabwo ugenda uyihejuru hejuru yayo umukiriya ugenda mu majipe asobanutse hari ukajya muri za Range Rover ukajya muri za Rav4 biterwa nuko ubishaka ariko bakaba bafite kuva ku Daihatsu n'amakina mududu Starlet tugenda twikora ibintu bitoya kuzageza ku za matraka ashobora kujyana bakutura miliyoni ibambe ibiri ibihumbi icumi bwo n'ibintu toni icumi erega ni ibintu bitaremera ariko biba ari binini binini cyane bisaba imodoka nini ndetse guhura n'imodoka ya supa ikoreye supa nka miliyoni nk'ebyiri oya narahuye ariko narayisunitse ntabwo ziba ziremereye ubundi poza papier jeni ariko nkuko wari bivuze zari zipaki ariko bari byinshi nyine narababwiye ntumva bari munyere ku muntu wapakize izi ntumva bavuga ati tuzijyanye i Rubavu ngo mu karere ka Rubavu niho bari bajyanye ibyo bintu byose cyane Jack Safari rero ikorana n'inganda zose abacuruzi mwese n'abaturage ku giti cyanyu ushaka kwimuka kinyamwuga mu buryo bwiyubashye korana n'aba bantu babikora nabo kinyamwuga bakwimure neza wubashywe wiyubashye ibintu byawe bigenda neza kwimuka ukagera mu rugo rero n'abantu bimuka mu masaha 12 wagera mu rugo mugasanga gaze bayibye n'icyo gihe muteka muti muraburara munaburara kubura rurabizi wigeze uburaraho Oyashana nambeshye. Wabeshye mukecuru. Ubwo niba narabureye ninge naye nanze nko kurya wenda. Ariko mukimuka mwagera hano mwimuke mukaburi mbabura. Kera abantu bagikoresha imbabura, mbabura mukayibura. Mukimuka mwagera mugasanga isafuriya. Telecommande. Na matora mukarara muhagaze wa. Oyashana. None uyu mwimuke aha n'anguma muzi n'abaturanye ngo mujye no gutira. Nuvuga ngo ni ko kaga ka mbere nabonye abantu baje nabahehe none kwimuka mwagira ngo mwimukiye mukabure imbabura cyangwa gaze batangiye kubatekerezaho ariko harabataboneri hari abantu bimuka akajya muri karitsi yo kwagira ngo niwe duwaye agahita atangira gukanga agatangira kuba ati muntizi iki kandi none ko rukuna za kanga bahita bamutiza Nzabirinda Jean Baptiste cyaguranye ati voisine umubwire rwose ko mukumbuye kandi mukunda Jack Safari mukomerezaho rero abantu barishimye cyane abacuruzi rwose mukomerezaho byari byiza kubona service nk'iyi tutari tumenyereye yo kwimuka kwimura ibintu kwimura abantu kuva mu gice kimwe kibajyana handi muri iki gihugu muri abataramu mukomereza mubikora neza twarabimenye ubushize hari muvero mujyanye mu gihugu cyose ku bigo by'amashuri rya soko mwari mufite ari kumenya ari kuzama ama IPRC birashoboka kuko nabonaga bameze nk'aho bajyanye Nimero yabo rero ushobora kuyikena kuko ejo uzimuka ejo bundi yandika ahantu wibike rwose ibibe ari ka kabando k'iminsi gacibwa kareka kabikwa kuri ubu yiteretse ahantu uzayikenera nimero ni 0781 95005 cyaguranye ujye umene umucanga nabo barakumenera biterwa n'icyo ushaka kwikorera si ngombwa ibikoresho gusa hamagara 0781 95005 Jack Safari. Wari utujyanye en Europe. Twagenda muri Europe se nari ndebye match y'ikinyijana ariko twabonye match nziza pe. Yo France n'ababiri yari kimwe cy'akabiri kirangiye. Ako ibaze match bitego bitatu kuri bibiri. Burari mu kintu ryoshwa n'ibitego. Ahubwo bagiye kuroka bigiye bakubisamo bibiri. Yee ababiri babanje bibiri. Ariko abo ntabwo yo kushamo n'ibitego byinshi byabazwe. Bibiri ku munota wa 37 Yannick Carrasco yari amaze kukigezamo. Ariko kidasobanura. Mbega parade y'ugororisi yakuyemo Kevin De Bruyne yakubise umupira wubitse na biruka kera bahagararanye. Undi aravuga ati arinanura umupira arirambura awohereza hirya. Ako De Bruyne yubaho. Yatanzemo pase ebyiri. Oya nuko utazi. Amashoti yarekuye hari ahantu yakubise ishoti umupira ntiwamuha ujya mu bafana ariko uyu muzamu yari guhita apfa ni nk'imana yakinze ukuboko
Ya parade Loris kabisa yakoze. Loris yakoze parade ya match ariko Mbappe nawe yatwemeje. Mbappe afite amafente. Hari je azayikora umuntu bas asigara hagaze mu izamu. Ariko nayo gukora yanagiye. Yatanze pass yikoze umuntu arawugwira. Nawe tazi ko yagwira mu defenseur arufite amadre amadamba bibiri. Sitwa Nathaniel Klein. Jason Denayer kiri muri Lyon. Nese. Ew. Ura mutipe kina muri Real Madrid maremare rwose. Mbappe amukoze friend. Aji. Mbappe buri umupira n'undara wubura undi yabuze umupira burana Mbappe ariko kuko mahirwe mugeri guhuzagurika byuko ahubwo abona umupira umuri munsi kwa kundi urimo ubyuka. Mbappe nawe yubawe rero. Benzema igitego atanga na pass. Benzema assist. Benzema wese. Bango ku munota wa 40 bukako yatsinze igitego. Penalty. Benzema penalty. Oya byo. Ni penalty. Oya. Benzema ni penalty. Penalty ni ya Mbappe. Ni Mbappe. Benzema yatsinze igitego kuri passe ya Mbappe. Benzema yatsinze igitego. Ahagaze wa defense nka batatu. Umunota 62. Yahindukiye. Benzema yubaka. Ahubwo Mbappe yaje gukiramo penalty bahita banganya 2-2. Baza gutsinda igitego cyanyuma rero ku munota wa nyuma. Didier Deschamps yari. Bongeraho. Benzema ahubwo ni wa munota 99. Ni icya mbere. Martinez wamubonye. Mbappe atsinda icya kabiri kuri penalty. No rero Aza Hernandez. Martinez wamubonye. Eh. Ariko abatoza bari bahiye. Gusa hari match nziza. Tutite ku watsinzwe cyangwa watsinze. Yari match iri a la hotel yerekana urwego rw'umupira. Gusa izi kipe narazifuriza kugera finale y'igikombe cy'isi. Yirebye ku Bubiligi bwifuza kwihimura ku kipe cy'u Rwanda agiye batsinda aho rukomeye mu gikombe cy'isi nande atandukanye ariko birangiye mbona ko Martinez nawe kipe yamunaniye. Kuko ni generation ni murangirana. Niyo generation yabiri yavati. Yabayeho na byongereye. Rwose yatanga igikombe ariko ahantu hose barakubiswe. Kuko ngo bageze mu gihe cyo gusaza abana ba defense ba Vertonghen ba Tonial de Weir ariko byanze pe oyira generation ya babirigi niyo generation nge nabonye wahamahirwe ariko birangiye Martinez nakina bakoreye ngo rero finali igiye ku cyumweru Espagne n'abafaransa ya hari zindi matches zagiye ziba hirya no hino ku isi sibyano muri Afrika muri Aziya barakinaga Korea y'Epfo yatsinze Syria 2-1 Iraq yanganyije na za Libani abashinwa batsinze Vietnam 3-2 abashinwa bo bahwe mu mpira barimo kuzamuka gusa rari inyagira Oman aho kwenda kutumwe n'uko na Arabia Saudite itsinda abayapani natungu nabonye muri Copa cyo gice cyo muri America y'Amajyepfo Paraguay inganya na Argentina Argentina ya Asunción inanirwa gukurayo inota Argentina yari umukino ariko biranga kubakinye bakinye bikuranga Uruguay na Colombia baguye mishe nasuzanganyije ubusa kubusa Brazil yagiye aho bita he Caracas muri Venezuela itatu kuri kimwe arimo igitego cya Marquinhos Marquinhos yagitsinze wa Abanyamerika mu kanya no batsinze Jamaica Ecuador yaje kutsinda Bolivia bitatu kubusa Peru ikubita Chili 2 kubusa Chili nayo ariko iri hasi iri kumbeshya muri no minsi nyuma yo kuziga kanga abantu gatwara Copa America ese ijya hasi cyagiye nyuma ya biriya bikombe ntabwo yongeye kugira turaje mukanya turakeneye abantu kuri telefone ariko banza utubwire kuri Newcastle United tayari Abanyarabia Saudite bafite bamanutse abakire ba mbere ku isi batunze miliyari 200 mu byumve ni miliyari mu mapawundi 250 nizo assets zabo ubutunzi bwabo amafaranga n'ibindi bikorwa byabo miliyari bivuga ko Newcastle United izaba ariyo kipe ikize ku isi turebye kuri beneyo cyane icyo mbaza Ira barabakire ko batagiye ngo bagure ikipe zikomeye. Hari mu finance cyangwa se umuntu w'umunyama umuze ibintu byo kubara by'amafaranga by'ubyita ngukira. Umunyemari umuntu w'inzobere mu by'imari witwa Amanda Staveren yumiwe. Oya, uriya ahubwo ni wowe ufashije kugurisha ni commissionaire. Eh, ni wowe nyine wumiwe kubera ko yari amafaranga menshi. Uyu mudamu n'umudamu uyu mudamu ni wowe buriya ni komisiyo zizajya kumufuka we yumiwe nyine ahisakira hisa yindura ubuzima kubera dira koze ndumva atari ubwa mbere agurishije amakipe ngo ndangire y'umuntu yashatse gawe wa mugezweho ni oya abaye umukire nawe abaye umukire ahisa yindura ubuzima umugore no munyayirani buriki ese ariko ukuntu bano bayiguze 350,000 mapoundi gusa bazayinvestisamo menshi cyane ikindi nuko baravuze bari bavuze babanje ngo kugenzura ko nta hantu leta ya Arabia Saudite ishinjwa byinshi cyane birimo no guhonyora uburenganzira bw'umuntu ko ntaho bahuriye ariko igisekeje ironi irimo cyangwa kwivuguruza birimo ni ukuvuga ngo Prince wa Arabia Saudi Arabia Mohammed bin Salman niwe uyifashe oya niwe
siwe ndiwe ari muri chair ari cyangwa ngo ari mu bayobozi abayobozi biyo public investment fund ya Arabia Saudite nyuma yo gufata ino kipe yo kumugaragara bati nyaboneka imyaka 10 yarishize yarayigaraguyemo uwitwa Ashire Mike Ashire abafana ko bishimye cyane barabyinnye abakinnyi b'amaherwe yaza mu kipe yawe ahubwo mweno projet bafite aranishire azagarukana ndera ni wahoze ari umutoza wayo yarobe nk'abambasaderi noneho w'umutaliyani se n'umwongereza hanyuma rero bo bati mu myaka 5 hagati 5 n'10 champion ubwo nyiza bagomba kuba bazifite oya Newcastle mane yanje Newcastle United usi Bruce rwose ashakoza gutaha kuko uyu Brendan Rodgers ashakoza kuyitoza ariko banatekereza nde Antonio Conte kuko ni ikipe maze kujya ku rundi rwego Antonio Conte rero bamutekereza ova mane yitaramufata fite ubwo uko yamufata abatoza banze bashireho ku isoko Conte dushimira super yoboye kubikoresha by'isuku papier hygiénique papier mouchoir serviette cotex zibari 12 mu ipaki imwe zigura 800 ntuzaje yarenza super mwubahwe anose ibikoresho by'isuku byanyu nibyo zibikoresha ama hoteli mu bari muri restaurant mu ngo z'abantu uko mashuri ko biko bijye bitandukanye super ibihara anose ni present bubahwe abantu muri super mukomereza bakabisa turabashima mwaje mu kibara byose 800 Texi ya super ni 800. Sema mvungo nda kubari mvuga hose. Yuri kuvuga ibintu bya super. Nuko nyikoresha. Ache. Ubahwe nawe rero. Eh nubahwe cyane. Ubahwe. Dushimira Tomo Transfers utuma imodoka ikaguha ibugenda mo kuzageza yawe igageza ukaza ukaguranisha ati mufati yanyu mu mpeshyashya y'umupya. Uko biba bimeze. Tomo Transfers akadomo rawa afite apartment nziza uturutse hanze uzarare muri Tomo Transfers muri apartment zizabo. Bazaguhendura umuntu ku giti cyawe n'ibihumbi 25 kuzamura ariko no muri na famiye bafite ibyumba by'abahaza ziba wuzana n'imyenda gusa ibindi byose babirimo muri Tom Transfers akadomo rawa uzi ku bwongereza na ndora baraza gukina imunsi baraza uzi ko umukino uri buyoborwe n'abagore gusa abagore gusa babanya Ukraine bobita Katerina mu nzuri abaye umugore rwose we n'abagenzi baza gufatanya kugeza kuri Vali na waraza ko ari umugore munzu y'imyaka 40 ubushize yarasifisa ni Marion na Gibraltar akaba rero arimo kwandika amateka mu majonjo y'igikombe cy'isi Andorra n'Ubwongereza niwe musifuza kuri hagati Stephanie Frappard w'u Faransa araza kuba ariwe Vali uyu munsi murebe ku yandi makuru tugiye dufite ariko nzi ko Liverpool ishaka Marcos Asensio wa Real mugiye Man United Pogba yabwiye ko akivugana na Juventus ati hano meze we neza ati ariko Juve burya ntabwo twize dutandukana ati ndacyavugana n'abantu baho ubwo icyo ashaka kuvuga kirumvikana mugiye Frank Lampard rero nawe ko ashakishwa muri Newcastle na Gerrard nabo ngo baragora ashaka kariya kazi bagemo ubwo Sterling bisa batungura agiye muri Barcelona Ousmane Dembele akaza opposite Daire Gishon Barisa ntago yagura no ku cyangwa se kugurana. Bavuga Newcastle no kuna ikipe bavuga ko ngo ishaka kurekura miliyoni 200 z'amapound. Nta cyo cya finance igize. Igura gusa, igura. Urumva rero ni umuriro. Ni gusa ariko no mugabe twa Mike Ashley no gabafana ba celebraga nakunda ko yagaye bire mu bafana. Kandi ari president w'ikipe. Yagari kumwe nabo. Yabanye nabiyo myaka yose nabo bamuvuye bacyane. Kuko Mike Ashley izi ni izina rye ariko akuyemo business yanze kuyitanga ati ndashaka ya yakizeho igiciro barayamuhaye amafaranga mutoya kuroba ni mu kombo murabyo bizuko yoga yicaye muri babafana bo hasi mugabo munini ni gutya nyine baze rugaho na bate shot nakitotoma nk'abantu nko kumufana wese yigenze ahari nawe yaho hari bamutuka kubabyeyi ari kumwe nawe yigeza kwepa ibibazo ikipe yanyuzemo Newcastle United St James Huko ndatugana ku musozo murebe ku butumwa bwagiye buza. Twiglagaz. Ufata niko rwacu tubashimira. Wazi ari umuntu ushaka kuguha publicité uze ku ndaza kukwerekana imibare yayinyoherereje. Uvuga ngo washaka kuzajya umuvugira publicité hano muri CD Sports. Kabisa. Murebe butumwa. Tugenda tugana ku mushojo. Nziza oyi ravuga ati bimeze bite kuri la voisine nziza ko tutaherukanara
nziza ariko amusuze cyane yigaragaze yigaragaze nziza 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 ndamwemera ariko Urutonde rw'abantu umaze kuvuga ko yabaye kwemera umuntu bivuga umuntu ashobora kwemera abantu benshi oya kwemera umuntu se bivusobanuye iki nyine bavuze ko imikino mashami yatoje yayibyimbye nawe wababyimba Chafaburi naga ari byo bintu navuze rwose abazo mukoko umuntu nemera muko muhitamo mugira ikibazo nziza ndamwemera ariko tumwemera twese eh okay Bani vugiye namwe mujye nziza uya ati kuki mutavuze ko ni wo bitagatana Gerard yavuze ati kuki mutavuze ko yoruke yaherezaga imipira tuyisenge na Jacques ikabasiga kubera imbaraga nke babivuze Senge na Kagere babivuze impamvu batigeze bagira imipira kuko ngo uko yafata umupira wishyiraga imbere yako ugasanga no gukukuza nubwo rero coach ubwo yabonaga rero York ari gutera imipira ahantu atazi kumbe namenye ko ari abari guhereza batagira nubwo Gilbert twabonye mana yanjye Comere Jean Pascal ejo tuzaturi kumwe hano Olympien l'Olympien Muntu wambabaje ejo New York Waravuga ati gutsingwa ko mavubi ninde wabishye ministeri ko insinzi turuka mu magambo gusa Tukura gutsingwa ko mavubi ntibyantunguye gusa itangazamo ku buryo akoze akazi karyo yo kumenyekanisha riri ya rushanwa Ya Ti Mwaramutse uko hari ibintu umuntu yumva gatangara ngo ikipe y'igihugu y'abagore itegereje imyenda y'abagore bagenzi babo yibwa abana batoye cyane none wanigiye itegereze y'abagabo biterwa n'ubushobozi bwo biterwa n'igihe ese nibyo mwambwiye ngo n'abagabo bambara n'abagore nibyo twakubwira nagize ngo abagabo bambara n'abandi bagabo oya nk'abatarengeje imyaka iyi bakambarana n'abatoye oya barahinduranye ndumiwe none niba abagabo bambarana n'abagore barambarana ariko ubu ngubu abari aba bategereje y'abandi bari abatoye etienne tumusuhuza tugana ku musozo kugira ngo dashimu aze mu kanya mu nzu y'ibitabo kugeza saa kenda mwari kumwe nangirije isi muri studio Fabrice voisine ejo tuzatuvuga iyo mikino ya gicuti Rayon Sport na Mukura icyo ndicyo mukono Mukura iri butsindereyo nta kibazo nitayitsinda bari bunganye cyangwa ari itsinde ahubwo nca mu ijambo ndashaka kuza kureba uwitwa Jean Pipi Jean Pipi ni mukura nyanengwe ni butore Jean Pipi tuzaba twamenye ahantu Emmanuel Okwi abari mu Pepure Kiyovu nibande ko ayo makuru hari tumenye match ya Pele na Kiyovu kwiza kuba yarangiye ibyo ni byinshi tumenye n'urubanza rwa Castari cyaruvuzwemo kuko ruri ku berwa rwa buse ni rwarangira mukanye turaza kuka ariko runa yo rurangira kuba yatubwiye mugenzi wacu wagiye kuri kuri rurangira ibyo byose ni ku munsi w'ejo kwa gatandatu ariko tuzagana no kuri za federation zigendera mu bikapo zimfube federasiyo nyinshi amashyirahamwe y'imikino hano mu Rwanda ahari ariko ari baringa tubifashijwemo n'umugenzi wacu ariko twafata nk'inzobere mu bijyanye n'iyi mikino igiye itandukanye bakomere Jean Pascal azaba habaye tomorrow mwakoze cyane kuba mwari mudukurikiranye tomorrow mwakoze cyane kuba mwari mudukurikiranye